Ndabasuhuje abo turi kumwe muri uyu mwanya w'ikiganiro. Turasuhuza rero abo abari bazindutse. Iki ngiki ni cya kiganiro dusanzwe duhuriraho, cyo kiduha umwanya wo kwiga, kwitekerezaho ndetse no kwibaza ku mpamvu zitwugarije nyinshi kandi zisa naho zabaye akarande, kureba niba zishobora kugira icyo umuntu azihinduraho, niba biri mu bushobozi bwacu. Kandi koko ni ngombwa, tumaze igihe tubibona ko biri mu bushobozi bwacu. Turatangiye rero ikiganiro nk'uko nari ntangiye mbateguza. Turi kumwe n'abatumirwa bacu muri studio nk'uko twari twaye bateguje ejo ku wa gatandatu. Uyu munsi ariko ntabwo uri ku wa gatandatu, ngira ngo gusa twaye bateguje bimaze hafi amezi tubateguza ko iki kiganiro kiriho gitegurwa, cy'abantu bifuza gutanga ubuhamya, kuganiriza bagenzi bacu baba ari abatangiranye natwe muri iki gihe, cyangwa batangiranye natwe igihe tumaze, kubaganiriza ku ntambwe bamaze gutera, kubaganiriza ku buryo babigendamo cyangwa babigenzemo n'uko babyumva. Turi kumwe rero na bagenzi bacu babiri hano, ariko reka duhere ku nyegereye atangira tubwira uwo ari we, ahaturutse, ndetse n'icyo yumva ko twaba twifuza kumwumva, kumutega amatwi. Umwanya ni uwawe. Murakoze. Nitwa Nshuti Idese, umusore ndi ingaragu. Ndi mu bantu bafashijwe n'iki kiganiro cyane ko cyazigiye kuri jyewe. Nari maze igihe mu mibereho nk'iy'abandi benshi duhuje muri iki kiganiro, ariko narabuze ibisubizo muri byinshi mu byo twabwirwaga, mu byo twabonaga, ariko tutafitiye mu by'ukuri ibitubohora. Niyo mpamvu nanjye muri gahunda y'ikiganiro nifuje, nk'uko mbere yanjye hari abambanjirije baciye hano, nanjye nifuje ko nasangiza abandi iyo experience, ayo mateka, ibyo twabagamo mu by'ukuri, kandi byitirirwa ibindi bitari by'ukuri. Niyo mpamvu nifuje gusangira namwe ibitekerezo, kuba experience. Numva mu bundi kugirana kinagikurikirana, turagenda tubumenyana ku birambuye. Rero hari undi wicaye hakurya hanjye, kugira ngo nawe turaza kumusaba utubwire ndetse n'igihe umaze ukurikira ikiganiro byose, kugira ngo dutangire. Murakoze. Nitwa Gasana Jean Marie Vianney, nkaba nkomoka mu karere ka Gicumbi, umurenge wa Bukure. Ndi umugabo, ndubatse, mfite umudamu n'abana bane. Nkaba ndi umwe mu bantu bafite ubuzima nk'ubw'abandi bose. Nkaba nifuza nka mugenzi wanjye nk'uko bivuze ko twagira icyo tuganira na bagenzi bacu, dusangiye ibitekerezo ndetse n'abo tutabisangiye, tukabasangiza ku myumvire y'aho tumaze kugera kubera kwiteza imbere kuri iki kiganiro. Murakoze. Murakoze Jean Marie. Ni wowe ngira ngo wajyaga urazwi, nuko rwa mbere nkubonye, ariko kuri radio urazwi. Ntabwo rero namenye ko ari wowe. Urumva ntabwo tuba tuziranye twese, ni ukuganira gusa. Turakwakira rero Jean Marie, ukunda gutanga ibitekerezo, ukunda gutanga inyunganizi, abantu barakuzi w'Igicumbi, Jean Marie w'Igicumbi, ngira ngo niko bakuzi. Nagira ngo
dutangirane na tugende tu twakuranwa nyine ubu ngubu reka duhere kuri mugenzi wacu twatangiranye nawe utubwiye kuri ingaragu uracyari mutoya iyo abantu bavuze ko umuntu ari ingaragu ikiza cyumvikana no kutaki utari mukuru ntabwo ariko hari n'igihe waba ingaragu uri mukuru yuko nkubona rero ndabona utari umwana ibyo aribyo byose ibyo ugiye kuvuga ni ibintu uvuga nk'umuntu ufite urugero rw'ubukure rupfiriye kandi ruhagije kuba rwabisobanura umaze cyangwa wamaze imyaka ingahe uri mu madini se ayo madini icyo gihe wamaze mu idini wakidusobanurira mu ncamake uko cyari kimeze ku buzima bwawe ibyiza wagisanzemo uko wakigezemo umusaruro muri rusange tubwire n'impamvu wumvise ko ukwiye kusa naho wagura ubukure bwawe se haburaga iki ni hehe wumvaga uvunika ku buryo hari abantu bashobora kuvuga ati jyewe nta kintu numva nkeneye kongeraho nageze iyonjya ese wewe kuki utageze iyo ujya ni iki cyatuma gutagerayo ese wahagiye cyangwa wasanze uyu muryango uyobokamana biguturutseho byari biturutse ku mateka y'umuryango dukeneye kumva neza detail ibyo bita detail y'ubuzima bwawe ariko cyane cyane biherekeza impamvu uri hano uyu munsi mwanya no wawe murakoze nkuko aruteruye ikiganiro ubivuga nahera ku kuvuga ngo igihe namazemo buriya ibintu nk'ibi ngibi uretse na gahunda z'amatorero n'izindi gahunda zose zisanzwe ite kujya mu kintu umeze nk'umuntu ugiye kwiga cyangwa se kuvuga ngo hari inyota amafite mu biganiro byashize bigeze ku topic watinzeho cyane kuvuga ngo umuntu ahagurutswa n'inyota y'ikintu udafite inyota ntashaka udafite inyota nta bundi bushake agira bigarukiraho ngaho niyo mpamvu rero nanjye mpereye ku cyo wahereyeho igihe namazemo ngo n'imyaka myinshi kuko iyo ntekereje nkibuka buriya na akenshi dukunze kubara ibyacu wa fonction wenda imirimo amashuri wa n'umwana w'umujene uri muri secondaire witangiye mu mbere uka muri ubwo buzima ukarinda urangiza rimwe na rimwe na kaminuza ukayitangira urumva ibya byose ntago buri imyaka 10 umara mu kintu ariko mu bintu njya nkunda kuvuga kunze no kugaruka mu bintu Imana yaduhaye harimo umudendezo w'ubwenge guhitamo urumva nabaye mu gihe cy'imyaka 10 mu kintu ariko umugani wa uko tukunze kubivuga nabo dusangira ibitekerezo ikintu burya kitakubohoye ikintu umva ukora ariko uvuga ati finally ko mbona icyo n'expectinga ntakibona icyo kintu rwose navuga ngo niyo habaye base yanjye muri uko muri ibyo bitekerezo muri iyo myaka rero mbiye ngo wari ubaye muto ari ijambo bita mu gifaransa consolation nuvuga ngo uba mu kintu bakakwereka ko ariyo mahoro ariyo byishimo ariko wamara buri ikintu buri kidafite rega kitagera ku mutima itamara inyota ntikimara na kabiri aha rero niho ngiye guhita mera mfatiraho ku bibazo warumbajije ngo natangiye kumva iyo esprit gute ibyo ndimo bimeze bite urumva deje imyaka ariyo yari imaze kuba 10 ndi muri icyo kintu ariko muri gero dore impamvu navuga ngo nyamukuru eshatu ngiye kubaha zatangiye kujya bago nubwo atari ikinyarwanda ariko kuvuga ngo zitari izi challenging mwumva simpamanya nabyo ndahera ku kintu cya mbere gikomeye ni ikintu navuga ngo na kiri mu ntero navuga ngo guhora mu isaba ry'imbabazi ridashira aho ngaho nibyo nawe se gusanga bivuga ngo ariko se Imana twita inyarukundo inyembabazi tuyatribuye amakarite meza gusa ni gute yakwemera ko mara imyaka 10 by'umwihariko jyewe nasengeraga twasengeraga kabiri mu cyumweru kwa gatatu kwa gatanu no ku cyumweru birumvikana amateraniro makuru ntangirira aho nkavuga ni niba ngiye gusenga kwa gatatu nimugoroba mvuye mu kazi cyangwa mvuye mu ishuri wakwinjira mu rusengero uyoboye gahunda agatangira ngo mana turabanyabyaha turananiwe turarushye urumva ubwo buzima bakigisha mukaririmba mwajya gutaha noneho umaze kwihisha mu ry'Imana agatangira ngo urakoze mana uratubohoye uratubabariye tubaye bashya tubaye intungane
urumbyo bintu byatangira kubitekereza ariko mbere yuko ugeraho ndashaka nkubaze ubundi cyo kintu mu ntangiriro wakigiyemo wumva ushaka iki wumva gushaka iki sobanura abantu inyota warufite yari iki yajite wakijyanywemo nababye hari abantu bavukira mu madini kubera amateka tuba twarisanzemo ariko he nabaye abayoboka bamaze gukura akayajyamo ari icyemezo kimbwite wowe niba utarajyanywemo n'amateka y'umuryango wawe waragiyemo ufite ubwenge niki cyagukuruye niki wumvaga kikujyanyemo urakoze iki gisubiza ngo usubiza kiroroshye cyane cyane ko naje gusanga 90% tugihuriyo buri umuntu wese kereka umuntu avuga ngo yakuze kandi ndahamya kuretse dufite amateka y'igihugu cyacu ni maremare ariko mpamya ko imiryango myinshi ntuza pourcentage yo hejuru umuntu wese akuriraga niba atari umubyeyi n'umu responsable umurera icyo gihe rero usanga ya myaka yo guhitamo iteka ujya kwigeramo ahubwo baraguha orientation ubwirwa ngo imana gusenga bizakubeshaho bizayira urumva ugasanga muri ya myaka na muto za P2P3 niba atanagutwaye gusenga ariko iteka wumva uvuga ngo ntasenze hano nta isoko ntirizarema ariko urumva ko nituba dufite amahitamo wagiyemo kubera ko watojwe ugomba kujyamo urumva ujyamo koko nko nabo tuganira bose ati nisanze mfite ababyeyi n'utarasengaga uyanyurizaga ariko wagasigara urumva ko n'ababyeyi wenda rimwe na rimwe kwa kundi abatazi ikintu kimurwanya ariko avuga ati kuki abana bo kwa runaka basenga wenda runaka ajyayo n'umugore we agiye sinjya ariko abanye nabo bajye gusenga urumva niya myumvire ivuga bilisi zivuga ngo byose ni mu mana abana ni ku cyumweru n'ugomba gusenga ndabyumva ibyo rero muri make niho byahereye hanyuma ubwo ngubwo kura gutyo utojwe nkatwe twese nk'uko wabivugaga koko nuko twumvaga ko kubaho ni ugusenga waba uzi ibyo urimo waba utabizi nawe hari aho wageze uravuga uti wumva gutabohoka ze kubohoka kwaje gute waboshywe n'iki kuko mbere wakigiyemo utakizi wakigiyemo nk'umuco wasanze mu rugo ariko se kubaha no kubohoka ubwo byaje bite n'iki cyakuboshye waba waragiye mu boshye waba waraboshye ugezemo uko kubohoka wumva kudageraho kwabaga guturuka kuki mpamya ko ntagiye mu boshye kuko buriya ujya no kumenya kuboshya ruko wageze muri situation zikugoye reka ukurumva ko iyo umuntu akubwiye ngo ujya gusenga ukageramo ukamara imyaka 10 none ukabona ibyo urimo ntawe bikugeze reka mbivuge gutyo ibi bivuze neza kugira ngo n'abantu bakunze no kumva iki kiganiro batanagisobanukiwe kubera kudamenya wenda mission yacyo bumvuze gutya ngo imyaka 10 ngo uri muzima kubira ngo urasenga ashobora guhita avuga turi mu ntiyemera Imana umuze kubivuga nyuma yo gusobanukirwa byinshi ni Imana mbese niwe rurema niwe nk'uko tujya tuvuga mu Kinyarwanda turi bene Imana nemera Imana ijana ku ijana ariko Imana tuzanirwa n'izi nyigisho z'abantu Imana tuzanirwa n'ubucakura bw'umuntu afite icyo agambiriye agaca mu Mana iyo ntayo nzigira nemera niyo mpamvu numbya tuye rwose ko Imana nyemera nyubaha niyo yaremye byose aho rero waruvuze ngo nagezemo ndaboka ntago nabohotse kuko nari nkweretse inzira niba umara imyaka 10 kuwa gatatu yinjira hano bati turananiwe turarushye bakakwikoreza imitwaro turabanyabyaha mwajya gutangura koze kutubabariye Friday wasubiraho kandi ngo turagarutse turindushye turababaye ufite ubwo ndimo ndakwereka amapo y'ingenzi yatangiye kunyereka gihe iki kiganiro natangiye kucyumva mumaze imyaka 2 ntabumva ntazi ko kibaho ariko exactly binabura niyo myaka 2 narahagaritse kujya mu matorero urumva naragiyembura inzira ariko ndavuga ngo aho kujyana ntari kubona neza nzabaho mu muntu uzimana ariko ntakeneye amana nizo factory nandimo ndaguha iya mbere ari kuvuga ngo guhozwa ku nkeke urumva tubabarire urakoze uratubabariye usubiye undi munsi tugarutse n'imitwaro yacu n'ibyaha byacu tukuje imbere navuga iyi Imana bita inyarukundo yemera ko umwana w'umuntu yahora muri instability na insecurity bingana bityo ese ko bavuga ngo yaratubohoye ikimbabaza rero kinantangaza urumvije n'amaririmbo y'indirimbo z'amakorali yabo cyangwa n'inyigisho zabo umuntu avuga ngo waratubatuye waratubohoye mbese ngo wadukijije rimwe ariko ukibaza ugukiza rimwe azana izindi verisiyo zo kugukiza ese kudukiza ari mu byiciro aho ngana umva rwose ndatsinzwe ndavuga ni ibyo aho yaho ndi simabona neza ni ukuvuga ngo niba tugukurikiye neza turagira ngo tugende ubu turiga nubwo ari ikiganiro ariko turiga hari abantu badukurikiye biga hari abandi karabagira bati niyo mpamvu tugomba kugenda tukubaza hagati
watangiye uri nosa niko je mbyumva uri umwana twese ariko habaho igihe cyo kukwikoreza ububi utazi abahe igihe cyo kukubwira ko ubwandu ufite cyangwa se wakuye kuri cyaha nkuko byitwa bukurwaho no gusenga bukurwaho no kuba mu madini noneho akaba ari byo bahora basengera muri ayo masengesho watubwiraga muri uko kwatura bavuga bati dutabare dukize ubaho wikorera umutwaro biturutse muri ayo magambo wagiye utozwa atari ukubera yuko mu byukuri wumvaga ubwo buremere mbere yuko uhura n'izo nyigisho cyangwa se nuko kwemezwa guhoraho noneho bivamo umutwaro wumva koko kwa mugani ukeneye kubohorwa ukeneye guturwa ahangaha ni ikintu cy'ingenzi cyane ku bantu badukurikiye ibyo ubwira umuntu nibyo twigeze kwiga mu biganiro byashize mbabwira ko ubwonko icyo ubugaburiye icyo ubuhaye buragifata kandi bukisanisha nacyo ari naho bituruka buriya muri ibi biterane mujya mubona abantu bavuga ngo bafashwe na shitani umuntu ukabona aramuka nk'imbwa cyangwa aragenda nk'inzoka nuko icyo gihe ubwonko bwe babwabwiwe hakomeje kumva ijambo ryo kurwana n'inzoka kurwana nini na karande bagenda bahamazina noneho ubwonko bukisanisha n'icyo kintu umuntu agatangira gukora nk'uko icyo kintu gikora nk'uko kigenda now kuko umwana avuka atozwa ko ari umunyabyaha yavukiye mu cyaha iyo ni ubwo bushinja cyaha bugatangirana n'ubwana bwacu ukura koko wumva ufite icyaha iyo guilty conscience ikomeza kukurya noneho ugakura wa mugani wumva uri ukeneye aho wasa naho ukurwaho uwo mutwaro wo kumva ko uhora n'icyaha bigatuma uhora mu rusengero kuko bakubwiye ko ariho wogerezwa bikakugira imbata yo guhorayo kubera ko wikoreye icyaha wumva utifuza kwikorera kandi wikorejwe bigatuma uba imbata uba nk'umucakara waho hantu kubera yuko ubwonko bwamaze kugushinja no kukuremerera ko uri umunyabyaha naw ubwo ni ububi bwa mbere bw'idini icyo kibe clair icyo kibanze kigishwe neza abantu babyumve ni ugufata iyo ufashe umwana iryo ni ihohotera ubwaryo iryo ni ihohotera iyo ufashe umwana kandi ibi bikorwa n'imiryango ni twebwe tubyikorera iyo ufashe umwana ukamushinja ibyaha kuva ari umwana mutoya ukamushinja ububi ubutangiye inzira yo kwica umuntu ubutangiye inzira ihabanye n'inzira kamere y'irema y'uburyo umuntu aremye kuko turemye mu cyiza turemye nababwiye ejo nushaka kureba uko umuntu aremye reba uruhinja itegereje uko umwana akura na wowe ugahaguruka nk'umubyeyi urimo kuvuna cyangwa se kwica iyo nzira y'ubukure iri naturel ugatangirana ikibi ukakiriza umuntu ukakigaburira umwana mu masengesho ya mu gitondo mu masengesho ya nijo nibyo ubwonko bwumva nibyo bwumva yajya mu rusengero kumva uri umunyabyaha uri uranduye uri umuserebanya uri umunyorogota imbere y'Imana ya masengesho bajya babona icyo gihe ubwonko bwisanisha kandi bukakira uburemere bw'icyaha mu muntu umwana cyangwa se uwo muntu agenda akurana ibyo biro by'uburemere bw'ikibi muri we ku buryo agira igihe akumva akeneye kubohoka nabo nagira ngo ngeraho aho wavuze uti numva simbohoka nuko nguko waboshywe nuko tuboha ntago tuboha kuko mu by'ukuri turi babi ntago tuboha n'ibyaha dufite tuboha kuko twemejwe ko turi babi ibyo bikatu icyo nicyo kintu kibi cyane gikomeye nshaka kubwira abantu babayoboke b'amadini bakwiye guhindura muri bo kuko icyo cyaha ushinze umuntu ntago wagihagararaho ntiwari uhari kiba urumva jyewe kugira ngo ngushinze ikintu nkwemeze ikintu uko mba mfite igihamya cy'uko cyakozwe n'uko cyabaye urahaguruka nk'umubyeyi ugashinja abana bawe ko bakoze ibyaha kuko nawe babigushinjije ugahora ubibibutsa ubwo ni ihohotera ubwaryo niyo mpamvu rimwe na rimwe kubyara nibyo nyambwira abantu
twakabaye tumenya impamvu tubyara ntago tubyara kugira kubyara sukurera ngo wambi ku mwana ishuri imyenda y'ishuri umuhe minervare umugaburire kurera mu mutwe umwana uramurera ute ibi nibyo bigenda bikangiza isi bikangiza community so aho ngaho abantu babyumve neza kubohoka byatewe cyangwa bikeneye kubera ko wamaze imyaka mu bushinjacyaha ubushinjacyaha butigeze bugira ubugenzacyaha ko nta wari uhari nta wagushinja nta bugenzacyaha wari bugaragaza ko icyaha cyakozwe nta n'uruhare rwawe rugaragara aho icyo cyaha cyakorewe ubwo bushinjacyaha niryo hohotera ryica ubwonko ukageraho ngaho kumva ndagira gukomereza ukumva koko ntubohoka ukumva ibintu bitangira no kurwana muri wowe icyo ngicyo nicyo twageze hejo tubwoze kuti hari aho ugera ukuri kuwuriwe n'ukuremye kugatangira kurwana n'inyubako ugenda wubakirwaho hejo aho niho wari ugeze uti numva ntabwo nkumva ibintu ntabwo birimo guhura komereza aho ngaho nshoreje aho ngaho rugarukirije ukuri kuwondiwe n'ibindi ngenda nubakirwaho iryo ni ipfundo rikomeza nashaka no gusangiza n'abadukurikiye bijye bibabera nk'urumuri burya iteka mu nyigisho mwavuga ry'umuntu n'isanzure ni ukuvuga ngo iki buriya tujya abantu bajyaga bagushinja ngo ese ngo kutemera Imana ngo ukaba ujya usoma bibiri urababwira ati impamvu nyisoma mba mbereka ko atari ijambo ry'Imana mbese uvuga ngo ryamanutse ku Mana ni ikusanyizo ry'ibitabo by'amateka n'abantu muze kubwira abantu ngo iyo umbwira ngo mvuge ngo Zaburi ya ijana kangahe iyo Zaburi yo ndanditswe na Dawidi Dawidi yari umwami mu mateka y'isi ibigo byose byagize abami none se urambwira ngo ndirimbe mvuge Zaburi nyizirikane ngendereho bo bakeneye kumenya iyo wenda bigahindira ibyivugo byakoze kandi exactement birasa ufashe ibiri y'icyongereza n'igifaransa ugasoma ugafata n'iby'abanyarwanda muntu uza mu mvangazo bwabo usanga buri wese afite ko yirataga Imana n'ibigwi n'ubutwari aho mpagarukiye hahita bavuga ngo iteki ikintu kikurimo ntawe bijya iyo bira twavugaga nkunda kujya numva guhuza gusa amateka n'ibifatika mu bihe bira byavuga ngo Yesu ngo yabayeho ngo wakubita ngo intumwa ze n'ibiki ngo ari umugabo witwa ngo Gamaliyeli ngo ari umunyabwenge bakajya babwira ngo ariko ngo hambere ngo mwajyaga mufata abantu ngo nabi abantu z'ibinyoma ngo mugafunga mukagira muta ngo ariko ntiyacemo kabiri ngo entreprise ngo irasenyuka ngo ariko nawe ariyo mufashe ngo mumenye neza ngo ikintu cyose kiri mu nzira y'ukuri ngo ntabwo kizasenyuka ngo mwe mukora ibyo mwumva niko kwemeza umuntu ngo iyo ufashe umuntu ukamushyiraho ibintu iyo ari umunyakuri aratsinda iteka aho rero none aringeze rero ni ukuvuga ngo naje gusanga ko iyo myaka namazemo ubundi mu mvugo nziza avuga ngo iyo bishoboka nkamenya ukuri hakiri kare ariko of course burya niyo mpamvu uyu munsi umuntu ufite imyaka 60 ajya kwiga si uko icyo gihe yashobora kugira n'abamubwira ati ga ntabyumve ariko ukavuga ngo second chance mbonye ikoresha nanjye rero aho nabimenyeye niho nanabukiye niho nanishima cyane ko uyu munsi yo nza kuba ntarahaciye ntabwo nariko nicyo ndi gusangiza abantu muri kiganiro aho rero nawe nashobora gusoreza mvuga ngo kuri ya po ya mbere navugaga iteka iwawe mu kintu mu mutima utavuga ati ndanyuzwe ndabifite ndabifiringa mu cya kinyarwanda cy'iki gihe hari icyubura nanjye rero namaze igihe mvuga ngo muri bwa bwenge Imana iduha no guhishoza no guhitamo n'umudendezo nicyo gikomeye umudendezo urakomeye ni gute Imana yarema umuntu reka mwite umuntu w'igice kuko niba uri supposed kumara imyaka 10 ahantu ushinjwa ububi mugani wawe atese ubwo bubi nabugiremo ryari umuntu iyo akubwira ngo uri mubi ubundi akakweretse na evidence ubi bwanjye buri he navutse nk'abandi bose mbese mu buryo bwa fonctionnement biologique turagusanga inyoko muntu twese uvuka aho kwitangura umwana muto ari nabo babatiza murabizi ku meza angahe ariko ukavuga ngo ubwo bubi nabwambariye ariko nibwo natangiye kuvuga ngo harimo ubunshinja kandi ubunshinja misa njya kuri po ya kabiri rero usanga impamvu afite rezo yo kumunshinja po ya kabiri naje gusanga ni po navuze ngo intego y'aba bantu b'abanyamadini kandi ubu ndanabumva kuko birabatunze umuntu aho gushaka umutima w'umuntu icyamuhindura mu buryo bwo gukomera spirituellement ari gihe yankunda kumva ama interview mukuru y'igihugu cyane izankubiri tujya tugira mu gihugu asanga turi kuri pressure y'icyamahanga igihe kiragera aravuga ngo ntabwo dufite military power ntabwo dufite power za technology zihambaye ariko dufite the power of the spirit icyo kintu cyo nashaka kugeraho aba bantu b'abanyamadini
bafite nabo bwa bwenge bwabo nubwo mbwita ubwenge ariko nakavuze ko ari ubucakura cyangwa se ibintu by'amaguya urumva bafite interezo kwiyegereza abantu uvuga mu imbaraga zabo n'ukubwira umuntu ngo nutuzaho harimo umudendezo harimo kubohoka harimo gukira ariko nicyo ndagomeje kuvuga ngo iyo ubwiye umuntu ngo harimo kubohoka yabohewe he ayikura nabumva nibwo nashaka kuvuga rero ngo naje gusanga intego y'abantu nabo biri mu butunzi bw'abantu ntabwo ari imitima y'abantu ibi rero ndabitangira urugero ruto bitewe ugiye naho nasengeraga nabyo ni factor agendaga inkangura uhere kuri kirya cyambere cyo guhora usaba imbabazi zidashira naje kugira gutya mbona itangazo bavuga ngo ngo bisabwa kugira ngo dusezeranye abantu urumva aragaruka muri ibira akakubwira ngo isezerano ngo Imana iraryemera guhuza abantu ariko gahita ashyiraho condition ngo bisabwa ngo tugusezeranye tugushyingire bavuga liste ibintu nka bitatu bine ariko icya nimero ya mbere haravugaga ngo kuri umwizerwa ku cya 10 n'amaturo aho ngaho nawe ugarongera ha challenging ndavuga niba uvuga ngo Imana yemera gushyingirwa kw'abantu none uwo kagara kugashyiraho amabwiriza avuga ngo kugira ngo nzagushyingire urasabwa urumva umwana w'umuntu ariko impamvu wabishyize kuri nimero ya mbere ndabyumva urumva yuri umwizerwa ku cya 10 n'amaturo urugo rwabo bantu ruba rubayeho neza umugore azabyarira hanze abana bazagira muzamuha muvuga ngo nibyo Imana njya mbwira abantu bishyize zanjye bakibirimo mwabwira ngo yese murakubwira ngo tangira Imana Imana uyitungura uwuhe bya kinyarwanda cy'uwuhe niyo umuntu akubwiye ngo tangira Imana yakakweretse niyo cene uvuga ngo ibingi bumpaye biragarukira hanga kuri ya Mana Imana iradutunze rero abanyarwanda bari bazi n'Imana avuga ngo muguze yaguhenda koko umuntu aguhaye ubuzima aguhaye guhumeka ubayeho aguhaye imbaraga n'amaboko zo gukora none uragarutse kandi wa muntu arakubwiye ngo ntunga benshi tugira abakozi mu rugo tekereza umukozi rero utangiye kumbwira ngo kora igikorwa cyatuma boss abaho neza akanezerwa kandi ari uguhemba ibyumva ko bihabanye iyo nawe ni poya kabiraje gusobanukira yuko abantu bashaka iby'abantu nza no kubyibuka umpasire mwize gutumira hano nawe ari mu midini y'abadivantise nawe atanzwe n'igihe kinini urugero ruto yaguhaye mugabo arakubwiye ngo bagiye kubwiriza ahantu ngo umwe arabaza ngo ese ngo n'indaya tuzazigereho ngo tuzi ko ari indaya kandi zizarimbuka ngo ariko indaya zo muzaza kibyazo urumva nawo icyo kintu cyarankomeje ndavuga ngo bo bazavuga ngo leta nisenga cyangwa ngo leta nize Imana ariko imunsi gitifu arabyuka akavuga ati bari abantu bari mu buraya tubakorera iki muri bwa bwenge Imana yaduhaye bakabakorera imishinga bakabigisha bakaba ibintu bivuga ngo tuzaruka bavuye mu buraya ariko ubundi witwa ngo n'uw'Imana ya Mana bitiri inyembabazi aragiye aravumye ngo tuzi ko bazarimbuka ese ubundi kurimbuka wowe irimbuka ubundi ninde wasigara tugenda muri bibiri ko twese turi abanyabyaha wikitandukanye n'ibyo nkubwira we iyo afite ibira n'ikoti atajya mu kabari avuga ati ndatunganye kandi niba atunganye bugacya asaba imbabazi n'uzura asaba imbabazi zijye n'ubwo tuvuga ati kuki leta nuvuga ngo umutima tujye tuvuga wa kinyarwanda n'umuco n'amateka yacu ibibazo byacu tubikemurira mu byo tureba mu byo dushaka ukibaza uburyo abayobozi bicazwa no kuvuga ati ndazive ku muhanda ariko uwundi agiye gushaka iby'indaya akanavuga ngo tuzi ko bazarimbuka muri make aratanga impression yuko ahangayikishwe n'imibereho y'indaya ariko ngo muzane ibyayo ngo we ntacyo tubitubwiye iyo ni point ya kabiri ikomeye nihuse ngiye ku ya gatatu nacyo ni ikintu mwakunze kugarukaho ndimo ndakubwira ngo namaze imyaka ibiri narabihagaritse ariko mwe mukora ariko muza gusa niba uvuga ngo kwa ku ururabo rwenda kuma nari mu gihirahiro ese nabivuyemo mu gihe gikwiye cyangwa se ahubwo kubivamo nicyo gihe cyari gikwiye icya gatatu rero ni ikivuga ngo nasanze mu kitwa bibiri ijambo ry'Imana nshoje avuga ngo harimo ubugome ndengakamere butagakozwe n'Imana yitirirwa ko ari inyembabazi neza umuntu akandika mu bitabo by'iyo bira bingana biritiriya ngo Imana ibwira umuhanuzi ngo ugenda buriya bwoko bwose utsembe ese iyo mana aho abitsemba si yo yabaremye ese iyo mana koko wita ko ifite kamere y'urukundo n'imbabazi hari ikintu wajya kuvuga gikomeye ngo aho abanyamadini bicira abantu baragenda bagafata icyo nakwita ngo kamere ya muntu ikaba Imana irakara ikaba Imana ifuha ikaba Imana urumva icyo kintu none nabwo byaje kuntera ahantu ariko avuga ngo ibindi mu ntago ari Imana Imana iba ku mutima wanjye numva ndi bene Imana nk'uko n'abanyarwanda ari bene Imana n'abandi bose ariko kuko wanareba imibereho y'abantu ese kuki bagaruka bakarwana nuko barwaniye si ishyaka ry'Imana hari association abagabo nabaga muri karitsiye ngo ni association ngo isinzwe ngo kurengera ngo byanditswe byera ndavuga none se aho kamuzi ko Imana mu gukomera kwayo igiye kurwanirwa n'abantu no barengera ibyayo najya ngambwira umuntu waho nkavuga ni wenda wizeye ko biblique ndakumva uyu munsi biragutunze
muri iriya church ufite abagwi bya 10 n'abatanga amaturo asanzwe umva nibyo bikubeshejeho kandi ko gutera imbere mu myaka 3 imazemo ufite parcel ebyiri ufite nzimwe ubusumba babireka ahubwo ni nuko nge ntakora ubu bucakura bwo kwambura abantu ibyabo ariko mbyuko ufite n'impamvu yo kubikora none se urarengera ibyanditswe byera kumva ari ibyera ibyera se byengerwa n'umwana w'umuntu kandi mugaruka mukavuga ngo yaranduye so ibyo bintu bitatu navuga n'ibyo byibanze kandi koko numva byari bimboshye ariko nza gufata umwanzuro wo kuvuga ngo buryo ikintu ku buriya nuko tutaganire mugabo mu mateka yanjye ndi umusportif nkinaga umupira mu cyiciro cya mbere njya kuyivamo nabwo ni nk'uko nari mbibazemo igihe ariko mva ko byo byarakazi byari bintunze ariko nashaka kuvuga ikintu gikomeye kugisangiza abantu kivuga ngo iyo uba mu kintu wumva ugeza utakishimiye narabyutse gusa numva ko ngomba gufata karere mu kindi kintu nitaye kubyo nabonaga ndaje kundavuga ni umutima w'umuntu uvunwa no gukora ikintu tishe biravuna biravuna n'ubwo umuntu yagumushara ukubye kabiri kuzi ngo ndabyuka buri gitondo nitegure dushe njye ahantu mara amasaha 10-11 ntishimye biragatsindwa urakoze cyane urakoze reka noneho tu twakire Jean-Marie Gicumbi ryo zina uzaryakire nta kundi niko twakumenye ndabona uri umugabo mukuru byari byo byose uyu munsi twagize amahirwe yo kubona gukora balance dufite ntangabuhamye cyangwa se umwe muri twebwe imyaka mitoya nawe uri mu myaka ikuze turagira ngo nawe tukuhe umwanya utubwire ese umaze cyangwa se wari umaze igihe kingana iki mu ndaya madini wayagiye mute wayajyanywemo n'iki wayakuwemo n'iki amateka yawe n'ayahe ese ubu ngubu uko uhagaze n'uko wari uhagaze iyo ubigeranije usanga umusaruro ari uwuhe ese umusaruro ugarukira hehe umusaruro wibigaragara umusaruro w'ibitagaragara gusa bimeze biki dukeneye kumenya iterambere aho ri shingiye ariko naho rigarukiye umwanya ni uwa Jamari murakoze ngo ahari nk'uko mubimbajije igihe gishize mvuye mu idini ni kirekire cyane iki kiganiro kigitangira hari nk'amezi atatu naba ntaracyumvise sindi mugenzi wanjye twabanaga nambwira ati hari radiyo numvise y'ikiganiro gikomeye cyane kivuga ibintu bikomeye arambwira ati iyo radiyo ati rwose ati njye narayumvise birantangaza cyane mpita nihutira kugira ngo nkurikire ikiganiro nkiteze amatwi numva kiravuga ibyanjye mukuri rero nk'uko mbaje uti igihe cyaba gishize uvuye mu idini kiranga n'iki uheruka ryari ese kuva umaje kuvayo ugeze kuki ngira ngo ndahera yenda ndiri mu idini ho gatoya idini naribayemo imyaka y'ubuzima bwanjye ntarafata imyanzuro cyangwa ibyemezo kuko ababyeyi banjye umubyeyi wanjye yari umuyobozi w'itorero ry'abadivantisite urumva nimo navukiye nkuriramo muri kamere yanjye iyo ngiye mu kintu nduhuka nkisobanukiwe ntijyamo wese niko mbaye iyo ngiye mu kintu mba nshaka kukijyamo niba kiri bunyice niba kiri bunkize bikaba ariko nakigezemo nasobanukiwe akenshi rero ntabwo nigeze ngira amahirwe rwose meza muri iyo nzira kuko uko nayibayemo nifuzaga kuko byagenda kose ngomba kuza imbere kandi niba hari ibiragwa abasezeranijwe bazahabwa ko ngomba kubona uko byagenda kose nabaga aho ngaho rero numva uko byagenda kose ngomba gushyika ku ntego z'ikigambiriwe nkabyitangamo kabone n'ibyo byaba urupfu
kugira ngo nko nyuma ya jenoside ho gatoya ubwo nari maje kubura umubyeyi wanjye agiye nari nkiri umusore ndi mu rugo nararebye ndatekereza rwose ubu nkora iki mu buzima bwanjye gusa kuba Imana indokoye nkaba napfuye ahari igihe cyanjye gisigaye uwagishyira mu mana ubundi nkakorera Imana gusa ntangira urugamba rwo kwinjira mu bitabo abadivanisi batunze bita iby'umwuka w'ubuhanuzi natanze n'ibi bikomeye cyane igihe cyanjye cyose kijyamo kugeza ubwo ahari byaje gusa nk'aho biteye ikibazo ku bayobozi b'itorero ko hari abantu bashobora kuba rwose bamaje gukabya mu bijyanye no gusenga cyane nza kuba mu mutwe w'abantu bitwaga abatandukanye umwe arabumvise mu Rwanda mbamo ndetse mbamo nk'umuyobozi w'igihugu abo hantu ntabwo idini nyirizina ryabemeraga yabemeraga ryabarwanyije ubwo we wagiyemo ushaka iki njyewe njya kujya mu batambira nari maje kubona ibihamya byinshi cyane by'ibitabo byabo byemeza yuko abadivanisi batakigendera mu kuri kuko hari ibitabo bimwe byagendaga bigaragaza ko yari n'abayiti bafite umuhanuzi utwaye n'abayiti yagiye ahanura ku bagize ko igihe kizagera kubera kutagaragaza umucyo nyakuri ubutumwa bwa Marko wa gatatu ko igihe kizagira hakabonekamo abantu bitanga kandi ko abantu bitanga bakaguriza ubutumwa bwa Marko wa gatatu bazabizira so ubwo abo icyo izo nyigisho zari mu badivantiste zari mu badivantiste zihanura ko mu badivantiste hazageza igihe hagacinkamo ibice hazaba abavuga ubutumwa bw'ukuri n'abazahitamo ku so we wumvise ko abadive muri rusange mainstream hari ukuntu batakiri ku murongo neza wumva batampera bafite umurongo bari bafite umurongo yego kuko nibitabo byinshi cyane abapasiteri batabashaka gusoma ngo binagaragare abatampera barabicukumbuye babivanayo kuki batabisomaga ibyo ngibyo abapasiteri byarabashinjaga kuko hari ubundi muri rusange iyo wabaga usoma ibyo bitabo byakwerekaga yuko itorero ritaguye kwivanga na leta nubwo ngo itorero ry'Imana ryo mu gihe giheruka ridakwiye kwivanga na leta ibyo bitabo abadivantiste batasomaga se cyangwa ibyo bitabo bari babifite ariko batabisoma byaranditswe nande Ellen White umuhanuzi wabo ababwira ko batagomba kwivanga na leta ubwo se bivuze iki kutivanga na leta bavuga hari cyo bita ngo ni baburoni ngo baburoni no uruvangitirane cyangwa urudubi rw'amadini ni uruvange rw'amadini ivanga na leta urukomatanye urwo rukomatanye mu buhanuzi byagaragazaga yuko igihe hazabaho guhuza ku itorero na leta hazaba habayeho gutandukira icyo gihe rero guhuza ku itorero na leta cyabaga ari ikindi kibazo ndetse n'andi madini usibye abadive bonyine aho ni ahantu h'ingenzi cyane dukwiye icyo ni ikigisho gikomeye cyane ni byiza ko haje umutangabuhamya iyo njye mbyigisha ntarabisobanura nk'uko bibayemo ntabwo byumvikana niba mu madini aya ngaya twese tuyoboka hafi ya twese harimo inyigisho zihishe sibyo ariko zitajugunywe zigihari hari inyigisho batemeranye nabo ntabwo bakabaye bazibitse zivuga yuko abantu cyangwa se abayoboke b'amadini badakwiye kwivanga no kwihuza na leta ibyo ngibyo bitanga marenga ki biraca yahe marenga ku hazaza h'igihugu ku hazaza h'abantu ku hazaza h'ishyanga ku bijyanye no kubana ndetse no kuzuzanya mu murongo umwe waba ari uw'iterambere waba ari ubuzima nk'uko byageze aho bikanarangira hari n'uyu munsi ngira ngo badashaka no kwivuza kubera ko amadini afite ibyo abategeka iyi ngiyi iyo umuntu avuga ko amadini ikintu afite yashoboye
ari ukurema imbuto y'amacakubiri kuva kera cyane ni iki ngicyo umuntu abavuga niba umuntu mutandukanye na leta kandi ari mu gihugu kiyobowe na leta icyo urimo gukora aho ngaho uburimo gutegura intambara ishingiye ku myumvire kandi buriya bene nk'iyo ngiyo ntigirangira niyo mpamvu umuntu ababwira abo bireba bose ko amadini yose abakwiye kugenzurwa bya hafi cyane ko nkawe urabitubwira kuko wabibayemo ugize neza kuko urabivuza harabatabivuga ara nkuko bivuga hari ibyo bitabo nyine birahishe birahari kandi barabibitse babibiki iki icyo nicyo kintu umuntu aba asaba leta nabo bireba kugira ngo aya madini agenzurwe kurushaho inyigisho ajyana mu baturage kuko mbere yuko umunyedini uri umunyarwanda idini ryaje riri gusanga uri umunyarwanda ubunyarwanda n'ubunyedini habanje ubunyarwanda numva ngo iki kintu abantu bagisobanukirwe ni iki tuba tuvuga iyo tuvuga ko amadini nta kindi yakoze nta n'ikindi yubakiraho uretse divide and rule ibyo bita gutandukanya ukayobora so komereza aho ngaho nakunagira ngo icyo gihe rero ujya mu batampera icyo gihe ntago byari byoroshye ko umutampera witandukanije n'idini ari bugira umutekano kuko umutekano we hari ibitabo byinshi cyane bigaragaza ko abantu bari bakwiye gusohoka mu madini yabaye baburundi ariko se ubundi gihe ntakuciye mu ijambo nakoreka mbikore idini ryabahigaga ribahigira iki ko ibitabo ari ibyaryo n'ubundi kuko ibitabo ntabwo byanditswe n'abatampera byanditswe na Madame White umuhanuzi w'itorero ry'abadivantiste sibyo ayo ni amagambo ye ni inyigisho ze none mwe kuki babahigaga kandi bitaba atari mwe mwabyanditse ibi ni kwa ni wa mukino wo kwigiza nkana ariko harimo uburiganya n'ubucakura bwinshi cyane kuko igitabo ntago kereka bavuga ngo ibi bitabo nimwe mwabyanditse murashaka kuzana amacakubiri mu idini turabahiga ibyo byaba byumvikana ariko ibitabo byanditswe n'umuhanuzi wabo bicapirwa mu macapiro yabo umuhanuzi bemera none mwibwe babahigaga babashaka iki icyo bagaragazaga ko ngo ni ugukabya ariko gukabya ni igitabo kije nkagihabwa kuko ndibuka ko hari n'igihe leta yaje ibizamo iza kureba ibyo bintu noneho mu kwisobanura icyo twagaragazaga tuti ibi bitabo bijya gusohoka bikaza bikigishwa abantu bakabisoma ubundi si umuntu asoma igitabo umusaruro ni uwuhe ni ubumenyi akuramo no gushyira mu ngiro ibyo yamaje kugusoma ibi bitabo ko minisiteri zishinzwe kwakira ibyinjira n'ibisohoka zarabyakiriye kandi ni leta birigishwa niba hari sinzi uko idini riza ntabwo ndamenya ibyo byo niba hari kugira ngo ryemerwe sinzi icyo babanza gutanga muri leta niba ari ibyangombwa basabwa ubundi bakagenda bakigisha ibyabo leta yo ntabwo ijya imanuka ngo ijye kurangwa ariko ibyo bigisha ni ibiki ahubwo gusa icy'ingenzi ni uko yabemereye ko ibyo bafite ibyangombwa ubundi bakagenda bakigisha ibyabo icyo ni ikibazo ni nacyo dukomeza kuvuga kandi tutazaceceka ni nacyo no gutsinda kw'abatampera icyo gihe ahari nubwo byabaye intambara ikomeye cyane kuko ibyo bakoraga byari ibintu bikomeye cyane kandi bakuraga muri bya ntacyo bihangiraga ni ibintu basomaga mu bitabo ukibaza icyo gihe twaraza ngo leta urambaza iki niba ibi byaraje hano njyewe nkabigaburirwa bikaba byaranyuzuye akaba ari bwo ubuzima mbana nabyo byaje mutareba abacamanza ntacyo bongeraga baraceceka bati mubihagarike ahubwo kwera umunsi ntimuzongere no kugira icyo mukora ariko cyari ikibazo kuko ibyo bintu twabibonye kenshi aho babaga badufatiye batuti izi nyandiko zanditswe n'ibitabo bigaragara n'ibitabo byinshi n'ibitabo bifite ibyangombwa n'uburenganzira bwo gusomwa ariko leta yo ntiyari izi neza ko ibi bintu bihari ubwo mwebwe umurongo wanyu wari uwo gutandukana na leta ibitabo twasomaga niyo byadusohoragamo mukava mu idini mukava no kuri leta
mukajya hisu mwabaga mugiye ubu na cyabaga ari kibazo gikomeye cyane ariko harimo kwiga kuko niyo yari intego yego inatanye nkubura ko mu mibereho yanjye iyo nabaga ngiye mu kintu na nubu kandi wakijyagamo wese njyamo wese niko nteye cyanyica cyagukiza cyankiza ariko ngomba kujyamo ibintu byo kuba hafi ku ruhande ntago nyamikunda yego cyaka ibintu ngiyemo nkasobanukirwa nkabangu iki ngiye kukivamo kubera ko nkimenye cyane ngiye ni byiza cyane niko mbayeho mu buzima bwanjye icyo gihe rero mu batampera ntago byatworoheye rwose ariko ibitabo twari dufite imizingo ibintu ngo zarahengamye nakubwiza ukuri ko abenshi amaso yarapfuye kubera ibitabo musomo dusomo ariko umusaruro wavagamo navuga yuko nko kuri ngiyewe wabyaye imigabane ibiri okay imigabane ibiri umugabane wa mbere umusaruro nakuyemo nukwanga leta ubwayo kuko niwe wari umwanzi wanjye kwanga leta ubwayo kuko nayibonaga nk'umwanzi wanjye icyo ni uwo niwe musaruro wa mbere no kwanga leta ubwo leta se yabaga ari nk'iki yabaga ari leta iri huye yabaga ari politiki muri rusange leta yagarukiraga hehe mu myumvire yawe politiki yabaga iriho kwabaga ari ukuhuza abanyarwanda kubumvisha ubwiza bw'igihugu iterambere n'ibindi ariko mwiyobokamana byo muri byo bitabo cyo twasa icyo nasarwagamo isi nibyayo byagombaga kumva mu bwonko okay isi nibyayo byagombaga kumva mu bwonko ndabyibuka hari gihe bigeze kudufatira ahantu baratujyana ahantu baba badufunze twari nk'ikipe tuhamaze iminsi bazana urwego rwa gisirikare ruzana umufandi umwe wo kutwigisha ibijyanye n'amateka twiga iki gihe kuko mu mabwiriza twari dufite ntabwo twemererwaga gukandagira ahantu hari havugirwa politiki ahantu havugirwa ibintu bijyanye n'amajyambere oya kandi ibi bitabo birahari ahubwo icyari kiriho ni uko twagombaga guhoza ibitekerezo byacu mu ijuru hano hari isomo riri muri mu Bakolosayi ibice bitatu ahari hagaragaza ngo mujye muhoza amaso ku biri hejuru mu ijuru hari igitabo kimwe sindi bujye mu bitabo ni byinshi cyane ariko sindi bujyemo hari igitabo niba ngombwa tuzabireba ariko hari igitabo cy'icyumweru cyo gusenga cy'abadive cyo mu gihumbi cyasohotse ku itariki 15 z'ukwezi kwa gatatu mu 1994 kirimo amagambo ku ipaji yacyo igaragaza ngo kuba mu isi utari uw'isi kuba mu isi utari uw'isi bigasongerwa n'iriya somo niyo ryari nyamukuru ngo mujye muhuza ibitekerezo byanyu mu ijuru ngo aho ubutunzi bwanyu buri ngo ni naho n'umutima uzaba uba ngo twumvaga ubutunzi bwacu buri mu ijuru ku buryo no kugira ngo ugire ibyo unganiriza nabaga nkureba gusa ariko ntakumva kandi turi kumwe njye wubwira umusirikare yadukoresheje icyumweru kizima akajya dukura ahantu akatwicaza ahantu hari mu kibaya cyiza hari utwatsi twiza atubwira amateka y'u Rwanda uko rwavutse uko rwagutse ariko nkubwiye ko ntigeze numva mu n'ijambo na rimwe mu byo yavugaga kandi uri umureba ahangaza imbere yanjye gutya abantu nk'icumi ari umwe gusa duhagaze imbere twari dufite intego ko igihaza twese ibitekerezo bitabi bigenda agasigarana ibikarakasi gusa nuko mwari mwarateguye nuko twari duteguye kuvuga igihugu rero ntabwo kugeza ku rwego rw'uko ntarinzi ngo umuyobozi w'umurenge yitwa nde kandi uyu muri umurenge ukaba utambaza rwose uti umuyobozi w'akagari kanyu yitwa nde simuzi cyambere sinjya njya mu irondo sinjya njya mu muganda inama ni ikizira kwikananyamo kuko ivugirwamo politike aho hantu kugira ngo nzaveyo
nzaveyo bya mbere ibintu bikomeye cyane kandi hari abantu bakimeze batyo bari hanze aho ngaho ejo nabazaga umukuru w'umudugudu nabaza ariko se n'akagari kanje ndababaza ngo ubu murabona tudafite ikibazo bati gute uratumiza inama y'abaturage barenze 300 mu kagari hakaza abantu 50 ubwo abantu barahari ati nageze ntabwo nzi rwose ndeka nkwereke impamvu biteye muri aba bantu nimo umuntu nibitekereza ubundi umuntu nibitekereza wowe uzi ko ufite abantu nkuko uzi ingo zabo zituye ariko abantu bashobora kuba batarahangaha mu rwego rw'imitekerereze hano harimo abantu bimanga abandi nabiroma abandi ni abanyamerika nutumiza inama nugira amahirwe abanyarwanda bazamo ni bakeye niyo nababandi bake baje muri babandi 50 nkubi ibyo mvuga hari abantu batakumva gusa bari kiza hi mukanya bigendere ejo nujya kureba gusanya ibyo mwasezanye nta na kimwe cyakozwe ariko pasteur urahangaha hano muri aka kagari nta muturage numwe agomba kubayobora utabamuhaye ariko ajya kwinjira mu rusengero agasanga urusengero rwuzuye abantu barenze 500 kandi nta tegeko yakoresheje mu gihe weho uzashyiramo igiti n'ibyanga uzashyiramo gitansi uzakoresha ibishoboka byose uzahendahenda uzakora inama uzigisha abaturage uzazana iterambere ubazanire inka zizaza ubahamagare bazazitwara ariko nibucya nta n'umuzagaruka bivuze iki rero bivuze ya myumvire ya mitekerereze iri mu bantu ituma batumva igihugu ituma batamenya icyo bari cyo kuko niba umuntu arimo gutekereza ibyahandi ntago azatekereza iterambere ry'iwanyu iteka iyo rije umva ko akenshi ni ibyaduka bimwe byo mu minsi imperuka ari na White yavuze mbese ari na White ibyo niwe wabivuze ko iterambere riri mu byaduka byo mu minsi imperuka abantu b'Imana bagomba kubyirinda ibitabo birahari icyo rero mu buzima atandukanya abantu yangisha abantu akangura abantu kwitandukanya n'iterambere hari igitabo kigaragaza ndi bukibuke neza hagaragaza ngo ubwo tuzaba tugeze mu minsi ya nyuma ariko ngo igihe byamvugiwe igihe byandikiwe n'iki gihe iminsi ya nyuma yaba yaranarangiye ahubwo twanayivuyemo turi urumva bo icyo bakoresha iturufu bakoresha nuko buri munsi wowe uzawu igihe uzumviramo ubwo butumwa kuri wowe uzaba ari umunsi mu minsi ya nyuma niyo turufu n'abarabara barareba wowe aho uzumvira ubwo butumwa kuri wowe uzaba ari umunsi wa nyuma uwabwumvishe mu gihe cye nawe yakoze icyo bamubwiye kuko yari iminsi ya nyuma yarazi ko byarangiye nuko ngo buri muntu wese rero ubayeho asanga ibyo bintu biraho kandi ari ibyo akagira ngo nta bandi byeze babisoma kandi akagenda atabirangije bigategereza n'abandi bazaza bakazisanga muri uwo mwobo gutyo ugihagaze aho ngaho ndashaka iki ni ikiganiro turiga abantu barimo kuvuga ngo ibyo uvuga ni byiza ariko wegere mikoro niba ubu ngubu turi mu rugamba rw'iterambere nk'igihugu amateka kuko idini ntabwo rigena ngo rigutuze mu mateka yaryo agukura muri sosiyete urimo ntabwo wowe waba uri umutampera waba uri umuki uri umunyarwanda amateka y'u Rwanda byanze bikunze ntuzatura kure yayo uzajyana n'abandi nawe amateka twe nk'abanyarwanda twagize arasa kuva mu muri za 50 na kugeza muri za 100 kugeza uyu munsi Now niba ufite muri wowe inyigisho abantu niyo mpamvu ugiye nkunda kwigisha mbwira abantu ntibibaze twibaze twebwe mbere yuko ujya kubaza igitabo cyangwa ubaze umuntu banza wibaze niba ufite inyigisho zigukura zikwimura mu mateka urimo mu bibazo urimo uburyo byakemuka uburyo buhari bwumvikanwaho bikwiye gukemurwa inyigisho zikahakwimura zikagushyira ahantu nawe utazi kuko niba bagutandukanya n'iterambere nta kindi baguhuza nacyo ufite ubona ugaragaza wakoraho nabwo bati igihugu ubu turi mu rugamba rw'iterambere turi mu rugamba rwo kubaho neza nk'abandi turi mu rugamba rwo gukemura ubukene bw'abaye akarande indwara zidakira wowe ukigishwa guhangana nabyo kuba umwanzi wabyo icyo gihe
uri utari utari bwimura ubuzima bwawe ngo ubukure muri societe yugarijwe nibyo bintu sibyo ikumbwira ngo jewe nditandukanya nabyo ariko n'ubuzima bwanye ntawo buzahura na reality yabyo sibyo mu mutwe wawe uba wumva uriho uba wumva uriho ubumva uri wikoraho kumva urahari uri umuntu uri muzima ibyo bintu ubibamo imyaka ingahe wewe wabayemo imyaka ingahe iyo myumvire yo kumva ko leta n'iterambere n'icyo ari umwanzi ku mana ukwiye kwitandukanya nabyo wewe wabayemo igihe kingana mbona nakubwiye ko kuva 95 kugeza mu 2000 imyaka 5 ndi muri ubwo buzima gusa ufite urugo oya nari ndi umusore wari ukiri umusore ariko n'abagabo twara abanaga n'abagore bafite ingo bafite abana gusa abana bagomba kwiga bagomba kuvurwa abana barwara ntibarwara gase mata nivuza kwa muganga ari kizira ngaho nyumvira urumva ububi bw'idini urumva ububi bwa kuko impamvu kwa muganga byabaga ari kizira iriya miti y'ubwabo byagaragaraga yuko nta muntu w'Imana ukwiye kwakoresha ya miti ko iriya miti yica iriya miti ari uburozi mu bindi ibi bya mituweli twabihungiraga kwita none se kwica iki umuti wica kurusha uburwayi ubwandu wanduye sibyo ni urupfu itandukanye mu rupfu upfa mu rwari rwo cyangwa mu gihe upfiramo kuko niba wanduye uburwayi runaka ntubwivuze n'ugupfa n'ubundi n'ubwandu sibyo yes umuti baguteye kuri we niba wumva ari ubwandu n'ubundi urapfa sibyo none kuki hatabaho kuvuga ngo reka ngerageze ndebe byose ni urupfu sibyo ni ntivuza ndapfa ariko ntivuza iri na wahita yambwiye ko ndi bupfe reka noneho ngerageze ndebe itandukano ry'uru rupfu nibura ibyo ni ibitekerezo byashobokaga ku muntu byose ni ugupfa no gupfa sibyo reka ndebe izimpfu ebyiri nta handi ndi bube byanze bikunze ndapfa harimo urupfu ruzima twabaga tureba n'urupfu rwo gupfa uruzima twabaga tubona igihe umuntu apfuye apfiriye mu mwami gupfa byo rwose byabaga ku muntu upfuye akiranuka n'ubugingo urumva no guharanira kujya gupfa nabaga mu byitego umuntu abishaka ahubwo umuntu ashaka gupfa muti neza urupfu rwiza rwo gupfira mu mwami nibyo byo bavuga ngo izo mpfunzi niba wanze kwivuza urapfa icyo ntitwakiraga kuba rwose mpfuye mfiriye mu mwami byabaga kandi gupfa mu mwami ni ukumvira madamu White icyo ababwira yes. Ndabyumva icyo ngicyo birumvikana gukangwa rero no kuba meze nabi mu buzima burahangaha ngiye gutabarwa mu gahe gatoya Yesu ari hafi niyo napfa ko ndazuka ejo bundi ibyo byabaga ari umunezero kuri njye kuruta kumbwira ngo narembye n'inzara yananyishe cyangwa se nambaye n'ubusa ibyo ntabwo umuntu yabaga bireba ahubwo icyo umuntu yabaga areba ni ya myumvire yabaga yaramwishe gutyo ko Yesu agiye kugaruka kandi ko izo ndembe zose azaza akazihamagara mwese muzamuke mu gihe gito tuzabaho neza nuko aha ubwo ubu bibayemo ubivamo ute rero kubivamo nubundi ntago nigeze ndekura icyo gihe ntaramara gufata icyo ngomba gufata okay byabaga ari nk'ubushakashatsi ubwo ndashaka kugera kuri wa mumaro wa kabiri umumaro wa mbere wabumvise ko ari ukuntandukanya n'igihugu kwanga leta kwanga idini n'abaturage umuntu wese tutavuga rumwe mu bijyanye n'imyemerere nibyo umuntu aba avuga uwo nguwo ntago twabaga twicarana ngo tunavugane abantu baduteze amatwi murabyumva dore barabongereza ari bavuga ngo from a horse's mouth uyu bivuga yabibayemo icyo tuba tugerageza kumvisha abantu nuko ibi bintu tuvuga bihari kandi bifite ingaruka mu bantu bariho bagaragara bagivuga bagifite ubuzima niba umuntu bamutandukanije bakamwanganisha n'undi wese badahuje imyumvire ubwo se jenoside yatangiye jenoside ideoloji yose yo kwica no kurimbura naho ngaho itangirira barakubwira umuntu mudahuje imyemerere umwange sibyo ibyo ngibyo niyo mpamvu mbwira abantu ko amadini yose ari amwe bariya abari mu idini ya isilamu bica abantu baba ngiye mfite hari ibintu abantu baba batanabona kuko nta access nta buryo babigeraho ariko batangira kwigishwa bakiri hasi mu byo bita za madarasa zabo kwanga umuntu badahuje imyumvire badahuje imyemerere
uwo muntu agahinduka agatangira kuba ikibazo yaba ari mwene wanyu yaba ari iki nawe ibi ngibi ntago biri muri iri yadini gusa ry'abarabu ni ingi iwacu yitwa ngo turabakirisi niyo mpamvu babwira ngo idini ni rimwe burya urumva ko ideoloji ni imwe nukubiba mu rwango nukubiba mu ntambara niko bamera yes ahubwo abantu benshi cyane cyane abaturage bari mu ntara ni ntabwo babimenya kuko nta bushobozi bafite bugera kuri kuno kuri abenshi ntibize nabize n'abakire ntibashobora kugera ku bitabo ntibashobora gukora ubucukumbuzi aho rero ntidini rishinga ibirindiro mu buryo bukomeye cyane kandi buka kuko buriya niho tubyara buriya mu baturage biyongiyo niho harukororoka kuri mu rwego rwo hejuru iyo umwana avukiye cyangwa yororokeye muri iyo myumvire idini riba rigwiza imbaraga zikomeye cyane wabyumvise amabanga yayo iki rero ni ikintu gikwiye guhagurukirwa kigahagurukirwa natwe ubwacu twebwe ba victime leta ntacyo yabikoraho leta ntago izaza mu mutwe wawe ngo yoze Jean Marie atubwiye ati bazaga kutuganiriza ariko twari twaratojwe kubareba gusa tutabumva tukimuka duhari rwose ibyo rero urumva ko leta birenze ubushobozi ifite nka leta ni twebwe ubwacu dukwiye kubitekerezaho tukareba nkuko ugiye kutubwira uko wagiye ukira kuko ubu ni ubuhamya bukomeye wagiye uhonoka buhoro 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 icyiciro ku kindi uraza kudufasha kumva uburyo wagiye wigobotora ibi bintu n'impamvu yatumye ibyigobotora kuko wari warabigezemo neza wari warihuje nabyo mu buryo bukomeye cyane wagiye motivation yabaye yihe impamvu imbarutso yaturutse hehe yes. Ngarutse nyuma gatoya buriya idini abanyamadini muri rusange ndagira ngo nkumenyeshe yuko baruma bahuhaho ntago bajyamo kubera iki buriya batajyamo bazi neza ko kujyamo uko byagenda kose byabagonganisha na leta byabashyira hanze vuba cyane niyo mpamvu bangisi bagakomeza bakanayikorera kugira ngo bajijishe leta bajijishe abantu bangisi bakwereka yuko isi ishaje igize gute isi igiye kurimbuka ko abantu b'Imana bagomba kuba naje numva ikiganiro kuri radio umupasteri arimo kuvuga ngo twarimutse ngo ibyangombwa byacu ngo Yesu yarabijyanye ngo ubu turi aha ngaha ngo ariko ngo ntabyo ngombwa dufite ngo yarabijyanye ngo ubutunzi bwacu ngo buri iyo ngiye ngo niyo mpamvu ngo turi ahandi nuvare ngo ibyangombwa avuga ubwo ibyangombwa yashaka kuvuga ngo ni ubugingo ngo bwahishanywe na Kristo mu Mana ngo bwahishanywe na Kristo mu Mana ngo rero ngo turahangaha ahita avuga ngo ni ibyangombwa ngo ubwo ngo uri mu nzu ariko ibyangombwa bidahari ngo bifitwe na nyiri inzu aho ntuhari ngo aho ntuhari aho si wawe ariko izi nyigisho ziba ziri no ku maradiyo ibi bintu koko bariho babiganira rwose turi mu modoka ndatse nuba ngo ari mu isi ari mu buzima ari mu gihugu ariko saho ntabwo ari hari ntahari ntana ubuze uwo muntu yakora ate yakora ate yajyana ate na gahunda za leta impapuro z'ubutaka ze abazibitseho icyo kibazo impapuro urumva bakubwira gutya ariko ugiye we ibibanza bye bitasiyo zo mu turere dutandukanye usangayo uko ariko myaka bimura ati turabagenda ni turabahano ariko amatayito ziyo yibitseho mu rugo arakibwizaho nayo abaturage mwateze mwakangutse dufashe genda ashaka kumva ukuntu gukanguka kwawe kwaje icyo narimvuze rero nyine nakubwiraga nuko ntaga amadini ajyamo agiyemo byaba nk'ibyo abatampera abagiyemo neza baruma bahuhaho bangisi kandi bayikorera ntago ari uko nk'uko ijambo ry'Imana rivuga nyirizina rirajyana abantu rikabasesetsa hariya barasaba kujyamo neza impamvu bakubwira ko Yesu atagaruka none aha ngaha buriya utunguye umuntu ko atari kuko ubu witegwe ko Yesu aje mwagiyene bati oya ati gusa ati yabayaretse yakaba yaretse nuko umuntu atarimo kujyamo ariko ndajya nkumenyesha ngo intego nyirizina y'icyo bita ijambo ry'Imana ni uguhanagura isi mu bantu kandi isi ni tuvuga isi ntabwo tuva iwacu ngo tujye kuyishakira hanze ahubwo isi ni hano aho dutuye mu buzima tubayemo aho umuntu areba umubyeyi we akarya jambo ngo naje gutandukanya iyo bivugwa nge mbyumva neza cyane uko gutandukanya hari igihe bavuga ngo wayango buriya ngo oya ntari n'ururimi twumva twese gutandukanya umwana na nyina umuhungu na se imiryango
umutampira yabaga yaravuye waba akajya kuba ndavuga umwana w'umutampira utaragira utaba gufita ababyeyi babana muri cyo kiciro yavaga yakajya gutura cyangwa akajya kuba mu yindi miryango basengana no kuvuga ubwo akabatandukanye n'umuryango neza agatura nabo bahuje imyumvira akabari babamo akabari abo ngabo ngaho naho ibyo kumbwira ijambo ry'Imana nyakuri rero gutandukanya rero kwagaragariraga hari ahantu hari ahantu neza mu kuvera nihuse nko kwambura guti tubwira ikintu hagiye honoka ni kimwe mu bintu cyakabiri mu bintu navuze na by'umusaruro nakuyemo umusaruro wo gutandukana ni igihugu cyanjye no gutandukana n'abavandimwe n'imiryango niki hari abagaragaye ariko cyakabiri nakuyemo navuga kinyungu ndetse gikomeye cyane nakugwe ko kugira ngo njye mu bintu mbijyamo nkabijyamo neza wese ku bushobozi bwanjye yenda gukeya ariko nkakijyamo kwiga ntabwo kwahagararaga nabaga mu kicu bita umutwe usenga umutwe usenga bara abantu bashobora gusenga byaba ngombwa bakararaho bari bagafata ibyemezo kandi bigasa nkaho bikuretse uti guti niba umuntu usenga ugiye gusengera ko abantu bitanga mu murimo wo kujya kuvuga ubutumwa ahantu runaka ntago bazaruhuka keretse abo bantu bavuyeyo n'abantu barasengaga ibyo kurya bigahagarara ubuzima bugahagarara hakabaho gusenga ubwo basenga gusenga tunyuririmo uko gusenga ni ugute ni ibiki bakoraga ibiki ubwo muri ubwo gusenga agusenga no barapfumirizaga bakavuga gusa barigishaga n'abantu babaga ari nk'ikipe y'abantu ariko b'intwari muri ibyo bintu cyane b'intwari muri ibyo bintu cyane bakiga bagafata igihe cyo kwiga bagasenga bakaba ahantu runaka aricyo gikorwa barimo kwiga basenga kwiga basenga icyo kiciro nakibayemo muri kwa kwiga Bibiliya igenda dusa nk'abayikoraho ubushakashatsi kuko warareba ukabona ibi bintu ko ubona uko tugenda tugenjamo bigenda bihindura isura kuki byangombwa byose bishoboka byuzuza aka wa mugenzi wanjye hano yavuze kuki byangombwa byose bishoboka ibyangombwa byose basaba ko nabyujuje ko mbyujuje harabura iki kugira ngo rwose isezerano risohore bituma ninjira cyane mu ntwari zatubanjije cyane cyane barimo abangaba twateraga ikenge mu cyabo neza aho Pawulo yashinze nkashinga yashingura nkashingura tugendana kugenda nka Enoke nk'uko bavuga ngo yagendanye n'imyaka 300 yenda twe ntitwayigize ariko umwanya twamaze mwagenze neza mwagenze neza mu ijambo ry'Imana hazamo leta irahana igira gute deka irigisha wapi turashaka kuzuza kugera ku ngiro zagenwe tugataha ibi tukanabivamo ku buryo bitabayeho nkaramuka mbivuyemo ubwo nuwanje no ku buryo kubimbwira hanze ahangaha ubu ngubu ukaza ukambwira ngo nyamuna muntu ndakura nka kwihorera ndavuga nti wowe urimo urabeshya ntabwo wiga ijambo ry'Imana jyamo neza urebe jyamo neza urebe mu kwiga hari abantu bamwe bo muri Bibiliya bagiye bamera nk'ibiraro umuntu yambukiraho nka Pawulo hari amagambo nkunda kwifashisha yavuze we yareretswe ubwo ni ubushakashatsi bwari butangiye gukorwa ku ijambo ry'Imana na bya bitabo muricara mutireka dukora ubushakashatsi reka dukora ubushakashatsi turebe aba bantu ibi bintu nibyo cyangwa si byo ibyangombwa byose byaruzuye harabura iki ngo dutahe hakabaho gusenga kwiyiriza ngo dutahe no ubuzima tugasanga ni kwa kundi bukeye gutyo hari ndirimbo yo mu Adivi ngo hari umunsi ngo tuzirwa mu isi ngo twe kwiraramo hari umunsi tuzarara mu isi twe kwirirwamo icyo gihe byadusabaga ko icyo gihe byadusabaga ko ujya kuryama ugasiga usa nk'usezeye uvuga uti landevu ni mwijuru wumvaga witeguye ko ugenda umwanya wose umwanya wari wose ko bigize gutya nahita ngenda ntaha
nuko twari tumeze ubushakashatsi bwakomeje gukorwa kukwibaza impamvu icyo kintu kidasohora biraterwa n'iki Paulo hari amagambo yavuze we yerekwa nta nubwo yigeze anasoma mu gihe twebwe ibingi bitwirwa twikoreye by'imizingo we yarerekwaga niba yaranandikaga yandikaga ibintu biturutse aho yerekiwe iki twita ijambo ry'Imana uyu munsi ndakigarukaho kuko kenshi nibyo nabayemo cyane umwanya muremure cyane mu buzima bwanjye ijambo ry'Imana ni inkuru z'abantu bagize umusabano wo gusabana n'Imana nicyo birimo kutugaragariza bakajya babana n'Imana bakajya mu mwerekwa bakerekwa nta gusoma guhari nta gukabakaba nta kuvuga guhari uwo musabano warangira noneho umuntu akaza gucishiriza abanditsi bakandika ibyo avuga yabonanye n'Imana yavuye ariko ntago Imana bavuganaga ngo yandike oya kuko no mu bimenyetso biranga amayerekwa n'inzozi dusanga nta kubaho guhari kugufatika ko ku mubiri gutyo ahubwo umuhanuzi wabaga ugiye mu mayerekwa yarapfaga nka Yohana ngo anjyana ndi mu mwuka ngo ngiye kubona mbona ngize kurembo rwa Siyoni ariko abantu bamonaga Yohana ngo ari ku kirwa cya Patimo bavuga ko ngo aho ngaho yararabiranaga akagwa agahinduka nk'amase cyangwa agahinduka nk'intumbi akaba yagiyeyo aho Paulo yavuze ngo iyo turi iwacu mu mubiri tuba turi kure y'Imana buriya nicyo yashaka kuvuga niba umuntu yavuye mu mubiri akaba aribwo yegeranye n'Imana cyane abantu babaga bari muri icyo cyiciro bagiye kuvugana n'Imana nta bitabo byabaga birunzeyo ahubwo ibitabo byanditswe nyuma bivuga inkuru z'ibyabaye cyagihe umuntu agisabana n'Imana ibyo bitabo mu kubikoraho ubushakashatsi Paulo we aravuga yerekwa noneho wa munsi twe dutegereje turi hariya arerekwa ngo twebwe bazabakiriho ntituzigera tubanziriza na gato abasinziriye ngo ahubwo ngo tuzahindurwa mu kanya gato ngo tuzamuranwe nabo hasi aravuga ngo nuko mumaranisha umubabaro kubwirana ayo magambo Paulo yarategereje arabwiriza aritanga arabwiriza arazenguruka hose amahanga yose arazenguruka yandika ibitabo bitandukanye ageze ku iherezo ku bushakashatsi twe turimo nari ndimo nkuru bushakashatsi kuri Paulo kuko Paulo cyari cyitegererezo nuko ageze ahantu ngo aravuga ati nari ndi umusore none ndashaje nari ndi nibyo kwizera none sigemeze nk'ibiswa ku gicaniro ati gisigaye mbikiwe ikamba ry'ubugingo ry'umwami wacu azampa urya munsi kandi hari igihe yavugaga yuko ngo twebwe abazabakiriho we yibonamo abona agomba kugira atanasoma ahubwo yerekwa twebwe abazaba bakiriho arategereza ageza ati nari ndi umusore none ndashaje icyo gihe ubushakashatsi nakomeje gukora bungaragariza yuko ibi bintu bishobora kuba birimo ikindi kintu Paulo yakagombye kuba we byarabaye ariho nawe mbese yageze aho abadesi aravuga ati none ndashaje meze nk'ibisukwa ku gicaniro nanye ngiye mu mugabane wa babandi nabonaga yuko bazazuka kandi we yari yaratubwiye yuko we azabakiriho kubushakashatsi twakomeje gukorwa hagaragaye yuko ibi bintu bibwirwa abantu bariho bikarangira bagapfa bakabisiga bakabisigira abandi no ko bizamara abantu ahubwo bazanarangira ibintu bikiraho ngaho ikindi nsigaye nibaza ngo ese imperuka iramutse ibaye ibi bitabo dusoma bitagira iherezo ubwo ntibyakomeza bigasoma none se Yesu aramutse agarutse ibi bitabo dusoma niba bitagira iherezo ubwo ntabwo twazakomeza tugasoma ngo Yesu azaza izi ni inyandiko zigira iherezo cyangwa zishyirwaho iherezo na benezo zishyirwaho nawe ubuse wowe none se niba umbwira ko Madamu White uruhande rumwe arakubwira ko ukwiye kwirinda leta ukwiye gutandukana na leta Paulo uri mu murongo umwe na Madamu White akakubwira uburyo ukwiye kubaha leta sibyo ukwiye kubaha abayobozi ukwiye kumvira no kubaha abayobozi Imana iba yarabashyizeho aba bantu bombi bari mu cyiciro kimwe barajya ahantu hamwe uravuga Paulo na Madamu White urumva bajya ahantu hamwe ntago bajyana
kandi ugasanga araho buzuzanya araho buzuzanya uko bira bitabo byunganira bibiliya kandi bibiliya ni ya Paulo kubushakashatsi bwakomeje gukorwa hagenda hagaragara ibintu bidasobanutse byo muri kiriya gitabo ndebye nsanga aho bibiliya igaragara ko ari ijambo ry'Imana nasanze atari ijambo ry'Imana kose abantu banyumve neza iki kintu duhora tugipfa ngaha ukumva abantu ngo yango ngo abantu ngo bapfobye ijambo ry'Imana bibiliya ntago ari ijambo ry'Imana kuko ivuga inkuru z'abantu basabanaga n'Imana yubwayo ni inkuru ni ibitekerezo bivuga abantu bafite igihe babane njye mbaza abantu n'abatwumva baze kudufasha umuntu uri bumuhamagara mwiri impamvu bibiliya itacyandikwa ubwo turabiganiraho kuki byavuzwe mu rwango birambye bitabo byandikwa bivuga inkuru z'abantu babayeho mu gihe runaka bafite itangiriro n'iherezo ryabo noneho igihe cyarageze igihe ba bantu batagiye batakigira na wa musabano n'Imana bahita bashyiraho imipaka y'ukongera kwandika ngo uzongeraho cyangwa uzagabanyaga azagabanyirizwa cyangwa azongererwa ku bindi bintu ariko nabwo iyo mana nabwo reka nabwo tusuzume kuri iyo ntuza ubuvuze niba bibiliya ari ikoraniro ry'ibitekerezo by'abantu basabanye n'Imana ndagira gutya Imana kubera ko niyo mana basabana nayo nayo irivuguruza uyu munsi uko yasabanye nawe ibyo yakubwiye usanga biri bugongane n'ibyo yabwiye mugabo mu busabane bwabo bari bagiranye ni Imana ifite indimi zitandukanye ifite amagambo agenda agongana none se ubwo ni ubusabane nyakuri bw'Imana n'umuntu cyangwa ahubwo nigenekereza ni uburyo umuntu agenekereza Imana akaba ari bwo avuga mu igenekereza rye kuko buri muntu agira uko agenekereza ari Imana nyamana kwivuguruza kwa baguturuka he kuko nakwereka bibiliya urabizi yuzuye kwivuguruza niba ari uburyo abantu batandukanye basabana mugabo urasabana na mugabo uri hano nuyara hano ndaraha mugabo numwe kuki ubusabane bwanje bwanje namwe bwaba bugongana niba mugabo ari umwe buhindagurika aho ngaho nkaba mbaza ni ese koko ni ubusabane bw'Imana n'umuntu cyangwa n'ukuntu umuntu agenekereza Imana kuko igenekereza riba ni bwite buryo ntabwo risangirwa ntabwo bijyana na nivo ifite aho ihurira n'uburere bwawe ifite aho ihurira na experience yawe n'amateka n'ubushobozi bw'ibitekerezo ni buri igenekereza rikenera ibyo bintu abantu rero kubera ko bagenda basumbana muri ibyo bintu nakubwiye ari amateka ari ubushobozi bw'imitekerereze ari uburere ari ubwenge ugasanga ibintu biragenda birutanwa kubera ko nubundi izi ntuza ukware nyi cyangwa eshanu nubundi mu bantu zigenda zirutana urabyumva ku buryo umuntu akwiye kumva neza yuko ibyo twita amakosa ari mu byanditswe ibyo twita kwivuguruza kuri mu byanditswe n'uburebure bw'imyumvire amateka imitekerereze na experience y'abagenekereza Imana je nuko mbyumva urumva wowe wabigiyemo cyane ushobora kuba ufite ukundi kuntu byumva ariko je nuko mbyumva kuko nituvuga ko Imana ari uburyo abantu basabanaga nayo Imana yakagombye kugira umurongo uri consistent yakabaye ari Imana dusanga ni ya yindi twumvise ivugana na mugabo ni ya yindi twumvise ihuza message yayo mu bantu idahindura message itagonganisha ibihe itagonganisha abantu madamu wahita asabanye n'Imana aje atubwira ko twirinda leta sibyo twirinda iterambere yego sibyo twirinda imiti tugira dute Pawulo asabanye n'Imana mu Baroma ngira ngo aduhuza na leta mu Baroma bice 13 avuga ati abategetsi bose bashyizweho n'Imana mu bubahe kubera ko iyo mana ni iyi iyo mana ntabwo ari Imana buriya buryo nagiye nkoresha bw'umusabano ahari w'Imana n'abantu no hari ukuntu twiyambaza twifashisha ikintu kugira ngo nibura n'abakibamo babanze banasuzume uriya musabano na impamvu nabyise umusabano w'Imana n'abantu kwari kugira ngo mbanze ndebe turebe kuri Bibiliya yakomotse hari ahantu yego ko yo ubwayo niba ari umusabano Imana yagiranaga n'abantu badasoma bikabaho bakabana bagasabana nayo batari mu gusoma kiriya gitabo
ubwo ijambo ry'Imana ntiryari rihari kuko turavuga ko ijambo ry'Imana ari iki gitabo ubwo hariho umusabano ntazi ukuteye w'umuntu n'ikindi kicira cyo turimo kuvuga ko ari Imana ariko ijambo ry'Imana ryo ntiryahabaga ntaryo ahubwo umusabano urangiye icyo navugaga urangiye inkuru z'ibyabaye zirandikwa barazituzanira tuzirengera ngo ubu iyo uvuze baravuga ngo byanditse he ariko se buri uwo wasabanaga n'Imana byari byanditse byo byari byanditse hehe ni ikibazo kiraho ngaho uwo wasabanaga n'Imana byari byanditse hehe ese ahubwo uyu munsi niba Imana isabana n'abantu inyandiko ntizibeho ubwo mugabo nasabana n'Imana navugana n'Imana ikamuhishurira akabona kuko bitagiraho byanditse ubwo nta kuri guhari ni ibibazo niyo mpamvu nagiye niyambaza umusaba uvuga nta busabane budafite inyandiko uravuga ngo twemwe ngo dufite ibihamya ngo biranditse ahubwo se abasabanaga n'Imana babaga basomye hehe nicyo nanjye mbaza ukumva ni ikibazo kiraho ngaho iki rero batuzanira twebwe uwo musabano ntawo niba tunabona ufite wo gusabana na no n'Imana niba muri twebwe uwo musabano kuko utagira inyandiko nta kuri dufite baratubwira ko nta kuri dufite niyo mpamvu iyo uvuganye n'umuntu ngo byanditse cyo ngo twebwe dufite intwaro ngo dore ibyanditswe byera ngo biravuga kiriya kintu rero nacyo kirimo kwivuguruza mu bushakashatsi twakoze icyo gihe twasanze arimo kwivuguruza mukora ubushakashatsi musanga harimo ibibazo byinshi cyane ariko ubwo bushakashatsi nabwo bwatewe bwaprovotswe nuko ibyo mwategereje mwabonye mutabibonye kandi twageze ku ngero nta gisigaye rero impamvu abantu bakiri hanze ahangaha abantu baragende ntibajyamo bizakomeza kugeza ryari jyamo ushye wumve ko bimeze hanyuma numara kugera uzi icyuhungu uvuga iti nge ntago wakongera kunsubiza nkukundire ahubwo ndaguhamagara vuba nkakubaza ibi ngibi umbwira urabizi uzi ibyari byo bino wewe umbwira urabizi rambura ufite imyaka ingahe je mve mfite 43 nokuri ukwiye kumfasha koko aha hano nabayemo cyane birankandagira birancanga ariko nyuma yo gusohokamo kubera ubwo bushakashatsi abantu dutangira kwibaza ngo ikipe twari turi kumwe ibi bintu ni ukuri aha ibi bintu nibyo cyangwa ibi bintu bifite imperekeza yabyo yindi ifite ikigambiri kugeza ku abantu byatandukanije abantu n'iterambere bitanya abantu n'imiryango yabo n'igihugu muri rusange abantu baraha bazi neza yuko uko byagenda kose bagiye gutaha ariko iki gihe cyo mbona byarahindutse muzabisuzume ahubwo niba hari iterambere ririho abanyamadini nibo barimo kurwana naryo bubaka isi barubaka isi ijuru barisezeho kera uramutse ndetse uvanye iterambere mu idini nta muntu wasubirayo ariko buriya si iterambere riri ni iterambere ry'idini cyangwa ry'abanyedini iterambere ryo mu idini turayipima dute turipimisha iki buriya iterambere ryo mu idini ntabwo ari iterambere ry'iby'umwuka kuko bo biyita ko ari abanyamwuka nyine ko ahubwo ni iterambere ry'ibifatika bya bindi inyandiko zabo zigaragaza yuko bakwiye kuba babivamo ruriya rusaku rwa biriya byuma twumva hanze ahangaha n'ingoma n'ibindi byinshi cyane biriya ntago byemewe n'ijambo ry'Imana ibitabo birambuwe babifasha hasi ni ikinyuranyo cya biriya bintu iyo babyifashisha rero bakabyambara uyu munsi wewe ugira ngo yenda hari niko biri ntabwo ariko biri mu bushakashatsi rero bwakomeje gukorwa hagiye hagaragaramo byinshi by'ikinyuranyo nk'uko nabigaragazaga abantu bagiye babikurikira babyitegereza neza niba umusabano w'Imana n'abantu warabagaho nta bibiliya ihari nta gitabo gihari Imana igahamagara umuntu bakavuga ni mbona nkubona nabajije ikibazo ngo yenda abantu bari budufashe Imana iracyavuga Imana ntivuga ese bari abantu babayeho kiriya gihe batubwira ko basabanaga n'Imana nibo bagomba kuyobora ibihe byose nkaho twebwe tudatekereza cyangwa Imana itakivuga ese niba ivuga barakubwira ngo uyu munsi ngo Imana iravugira ngo mu byanditswe byera ibyo byanditswe byera ko mbona ari inkuru
zivuga iby'umusabano w'abantu basabanye n'Imana ibyo bintu ni ibiki uyu munsi Imana iravuga Imana ntivuga ese niba Imana ivuga ibitabo ntibyandikwe uw'Imana yavuganye nawe ukuri kwe kuzagaragazwa n'iki niba nta nyandiko ese niba inyandiko ziharita z'abantu bashobora kuvugana n'Imana abahanga bakavumbura bakagaragaza ibintu runaka bavumbuye abavumbuzi turabafite igitabo cye iyo kizanye bakubwira ko byari ibitabo by'abanyabwenge kandi ubwenge bw'isi Imana yabuhinduye ubupfu aho mu bushakashatsi hagaragaje twabonaga ngo Imana ngo kera Imana yavuganaga n'Abisirayeli ikavuganira mu kanwa k'abami abatware ibikomangoma ngo ariko mu gihe cyacu twebwe bigeze hano yatoranije abaswa injiji kugira ngo ikoze isoni abanyabwe ukibaza iwabo Imana yavuganaga n'abami n'abatware baba ndi bavuga ari kumvikana abategetsi bavuga rimwe abantu bakumva atiri wavunika yicaye ahantu nuko twicaye uku none bigeze hano baratubwira ngo ubu twebweho Imana iragenda igatoranya abaswa niba abantu bameze nk sinzi ukuntu nabo tekereza ko ibyo ari ukubera iki tekereza ko aho harimo icyari hateze miki uwo mutego nuwo bashyizemo akantu ngo kugira ngo ikoze isoni abahanga cyangwa abanyabwenge iyo wamaje kwiyumvisha icyo kintu ko watoranijwe n'Imana wewe wamuturage wo hasi hariya uhita utekereza ko leta yawe na umuyobozi wawe nta gaciro afite kuko wehoho warangije kumva neza yuko ibyo bari abita abayobozi cyangwa abita abatware bari munsi y'ibirenge byawe ko ejo uzabo bakandagira uri hejuru mu ijuru bo bari mu muriro kuko abatware b'isi bakubwira ko nta mutware uzajya mu ijuru bakubwira yuko abatware b'isi y'umwijima nta na hamwe ahubwo umuntu akubwira ati njyewe nzicana n'abakomeye bo mu ijuru icyo gihe haba hajemo kutiyumvisha ahuri kutiyumvisha igihugu cyawe kutiyumvisha icyo uricyo niba twebwe bigaragara ko ahari Imana yadutoranyije ngo dukoze isoni abanyabwe nubwo nuva ngo ba bantu bari mu idini ba bantu biyeguriyemo kamana baba bavuga yuko bo bwaba Imana yabatoranije aribo banyabwenge kugira ngo bakoze isoni abanyabwenge ntabwo byatinze rero kuva mu 2000 kugeza iki kiganiro nyumvise gitangiye ngo hashize imyaka 4 ndumva ine ikabakaba ibi bitekerezo bimeze gutya numvise muri iki kiganiro naribajije ibi bitekerezo uyu muntu ni muntu ki uyu muntu ni umunyarwanda uyu muntu ni umunyamahanga byanteye kwibaza cyane John Mugabo ni muntu ki John Mugabo ko aho nazengurutse ntamubonye uyu mugabo yabagahiye mu bushakashatsi nabanye nabwo uyu muntu ko ntamubonye ibi bintu yabikuyeye ndakubwiza ukuri hanze hano ubwo uzajya wumva abantu bahamagara hari abantu uku kuri kwagunye baraguka kandi bari baraho nk'uko mugenzi wanjye yavuze ati narategereje ndarindira mburaho nyura gusa ariko ndarindira kubwo amahirwe ngiye kumva numva ukuri kuratobotse kuravuze kuratangajwe ati numva ni irembo rikinguye nuko hanze hanga abantu bameze icyo navuga kijyanye na no kwiherezo ry'iri jambo umusaruro nabonye ni uwuhe muri ibi biganiro umusaruro nakuyemo mu bushakashatsi bwagiye bukorwa mu mvune zikomeye cyane mu guhonda umutwe nibaza ngo ariko ibi bintu ni ibiki nahuriyemo n'akaga kabyo ubu nakubwiza ukuri ko rwose mfite ubumuga mbana nabwo bukomoka muri iyo nzu mu ntege nkeya z'umubiri ubu mfite intege nke z'umubiri cyane ku buryo ntashobora ku ibi ngibi abantu bateruye ibintu bikomeye cyane hari inkovu nyinshi cyane mbana ubumuga mbana nabwo umora mu kwitanga muri iyo nzu bya bindi bavuga ngo urupfu no kuba ndi wahubwo nyine
ni iki gihe cyari kindindiye hari simpizi naho mbana naguyemo amajoro ahantu henshi cyane twagendaga duhunga leta idushakisha tujya gusengera ahantu hihishe leta iduhiga iki twabaga dufite ibibazo inzara n'ibibazo byinshi cyane hajemo n'inkomyi ntabwo nagiye abenshi n'amagereza ariko dushaka gutaha turambiwe isi dushaka gutaha icyo kitabayeho bitubyarira ubushakashatsi bwo kwibaza ibi bintu ni ibiki umusaruro waje kuboneka mu kwibaza icyo kibazo ni uyu nguyu ubu nakubwiza ukuri icyiyongereho kikamfasha cyane nabwira n'abanyarwanda n'abandi batwumva gukunda igihugu byambereye ibintu nabaye nk'umuntu uhungutse hanze byaramfashije kuko nibuka ubwo muri 2007 abaturage duturanye kubera ibyo bintu nabayemo bari banzimo ngenda mpinduka kubera ubushakashatsi bakabona ku isabato umuntu ko atakijya gusenga abantu byagenze bite noneho bakabona hari byinshi cyane mu mirimo turimo guhuza kandi tutahuzaga mu muganda barambona mu nama barambona kandi cyaraziraga mu isoko ndajyamo bakabona ndaganira n'abantu umuntu akabati ni byose bankubita ikigeragezo gikomeye cyane bantora kuba umuyobozi w'umudugudu kwari ukugira ngo gusaba nyendereze bavuge bati uyu muntu koko yaba umuyobozi bigakunda ni nk'ikigeragezo bari bampaye kuko bari bazi yuko usibye no kuba umuyobozi w'umudugudu n'umuganda sinemererwaga kukandagiramo inama ntitwari twemeye kuyikandagiramo bankubise ikigeragezo cyo kuba umukuru w'umudugudu narabanje ndatekereza ibi bintu banshyizeho n'ibiki ibi bintu nzabibasha baranyihorera abaturage baraza banyihumbikaho neza nanabihakanye baranga bati gumamo ndayobora babona ndakora bisanzwe abayobozi barankunda abaturage barankunda nanjye ngenda mpinduka mu bikorwa byanjye icyo nagendaga ngaragaza kwari nko kugira ngo nkore ikintu kibereka yuko nibura nahindutse mu rwego rwo kugira ngo abantu banyibonemo kuko nari meze nk'umuntu rwose w'impunzi no kuba napfa byashoboka kandi uri iwanyu ndi iwacu abavandimwe banjye tuve indi imwe bo ubwabo nta muntu navuganaga nawe ubwo ni nabwo murebe ibyanyu nanjye nzareba ibyanyu ariko ijambo ry'imana ryari ryarakoze neza ngenda ngaruka kugeza ubwo nkimara kuba umukuru w'umudugudu mbana n'abantu nkakoresha inama abantu bagaceceka kugira ngo banyumve icyo mvuga iby'imana ndabyihorera kugira ngo noneho mbereke yuko ahari ntakiri muri ibyo bintu neza harimo ihinduka mu mushinga natunguwe wo gukora nashinze akabari k'inzoga kiba ikintu gikomeye noneho ubu bwari uburyo kugira ngo abaturage babone ko ntakiri wa wundi nahindutse nshinga akabari k'inzoga uganda acuruza bati umuntu w'imana cyore abantu benshi cyane tukaganira bati ko nawe wabaye muri kiriya kintu ko kugatinyuka nabwo ni namwe muzaza nimugeraho nageze muzaza ariko niba mudashaka kujyamo muzakomeza mwibeshye ntabwo ari njye murimo kubeshya nshinga akabari ndakora ndacuruza ubuzima bugenda bwiyubaka nshaka imibereho ariko ikiganiro cya John Mugabo kimaje gutunguka cyampaye umusanzu wo gukunda igihugu cyane ubu ndagira ngo nkubwire yuko kuba ndi umunyarwanda bindutira cyane cyane bindutira kuba nari ndi umwisirayeli mu buryo bw'umwuka ubu ndi umunyarwanda wujuje ibyangombwa iyo ntambuka mu Rwanda mba numva nta wankoraho kuko mfite ubuyobozi bwanjye mfite umutekano nakubwiza ukuri yuko abantu barabaswe mu buryo bukomeye cyane dufite indembe ndetse abantu barapfa bazize imyumvire
abantu barapfa bazize imyumvire ubu ngubu Jamari dufite mubwira abantu Jamari ukunda igihugu ni Jamari ugejeje kubiki mu ni Jamari ugejeje hehe community cya societe abantu okay Jamari rwose najya ngo mbabwize ukuri n'abatwumva babyumve njyewe ubundi umuntu w'umugabo wiyubatse ubukene nari mfite nkiri mu iyobokamana nibuka mara gushaka nashatse no gushaka muri icyo kicuro ntabwo byari byemeye kuba twe tugiye gutaha gushaka no kubyara mu isi ntibyashobokaga icyo rwose cyari kizira gikomeye cyane gushaka kw'inkumi n'abasore cyari kizira umuntu yarambwaga ngo ngapfuta byaye nkumva nta kintu ambwiye nkumva ndanishimye ntibakoze kubyara abana bo mu minsi y'imperuka bagiye gupfa nabi satani agiye kubaguye mu muriro reka kumva ngo ndagapfa ntabyaye ntacyo byavuga bingiye ariko nyuma y'ubushakashatsi mo hagati nshaka umugore nashatse umugore ni umukobwa twabanaga kandi twari duhuje ibitekerezo muri mu kintu kimwe muri twarabatwara mu cyugu hejuru cyane maje kumushaka ndetse biba ngombwa ko icyo gihe n'itorero twabagamo riduhaye umuhezo twari dukoze ikintu kitari cyo ariko ubushakashatsi bwari bwaratangiye baza kubona neza ko icyo twakoze atari kosa baratureka twinjana mu bushakashatsi bukomeye cyane bwo kwibaza iki kibazo ikintu nari mfite icyo gihe nari mfite ipantaro imwe n'inkweto umuguru umwe n'ishati imwe gusa sinagiraga inzu yo kubamo ariko nyuma yaho ubu icyiciro mbarizwamo ni icyiciro gishimishije ku rwego rw'umuturage rw'umunyarwanda wiyubatse kandi ufite ibitekerezo bizima bikinguye ariko nta mbogamizi n'imwe yitwa ijambo ry'Imana iri imbere yanjye nta mbogamizi n'imwe yitwa ijambo ry'Imana iri imbere yanjye kuko narariye mu buryo buhagije yego nararyonse mu buryo buhagije umusaruro ryambyariye ndawubona rintereka ahantu nagombaga kugaruka naryo nkaryiga mu bundi buryo aho benshi baba ngo ni iyobera ritagatifu abandi ngo ni iyobera ryo kwemera biriya njye mbavuga nibyo mbashaka no kujyamo cyane uko iryo yobera riri aho ngaho niba twarabihawe ko ari ibyacu kuki bashyiramo n'iyobera ubwo se niba ari iyobera iryo jambo ry'Imana twazanaryangiza sobwo wowe uravuga uti ishyaka ry'idini mu banyedini bahari b'iki gihe riterwa no kutamenya idini neza icyo ari ntabwo barizi ntabwo barizi ntaryo bazi hanyuma dusoza dore ko dusubira ku bavandimwe bacu tunasatira ikiruhuko kugira ngo dutegure abantu baduhamagare batunganirize iki kintu cyo nifuje ko twongera kuba ari cyo dusorezaho ubuhamya bwawe igice cya mbere iki kintu cyo kuvuga yuko iwabo mu bihe byabo kirakomeye cyane Imana yavuganiraga nabo n'iryo shyanga n'ubwo bwoko n'abo bantu mu kanwa k'abatware babo mu kanwa k'abayobozi abami n'abayobozi b'ingabo ariko twebwe iwacu icyo gihe kigeze Imana ihitamo injiji n'abakene n'abo bose kugira ngo ivugane nande subwo kuko hari ikintu abantu bakwiye kwibaza iwabo yavuganaga n'abatware babwire abo batwaye sibyo none hano iwacu iravugana yaretse abatware kandi niyo yabahaye ubutware niko ijambo ryayo rivuga sibyo ariko irabaretse igiye kuvugana nabo hasi kugira ngo babwire nde barabwira abatware urumva intambara uburyo zitangira kugira ngo iki ni ikintu bakoze kugira ngo kibibe imbuto ya dissension icyo wakwita nk'amakimbirane ahatse ingoma ebyiri ni ingoma ufite kuko iyi ngoma ivugishwa n'Imana y'abantu bacishije bugufi
y'abakene y'injiji ni ngoma y'Imana noneho ihangane ni ngoma ya leta wabyumvise kugira ngo barwanire ubutware mu gihugu kimwe nuko nguko amakimbirane muri Afrika yabibwa ubundi nuko nguko twubakitse ni ikintu bakoze kugira ngo bategure igihe kirambye kinwano n'amakimbirane no kutumvikana mu bihugu bya Afrika bibungure iki bibungure umuryango binjiriramo iteka kugira ngo basahure bitwaje ibibazo dufite duhorana ari urumva uburyo bacyubaka neza ndagira ngo abantu badukurikiye basoba hari ibintu abantu bibaza rimwe na rimwe nti babisobanukirwe neza ariko mu byukuri kuko bihishe mu marenga biri mu bwiru nibwo bwa bwiru kirimbuzi duhora tuvuga hano n'uburyo bubakaga ingoma ebyiri bazubakira ubwami ariko bazubakira n'impamvu yo guhora bahanganye nibuka umukuru w'igihugu avuga ati igihe kimwe abahanuzi bajyaga basaba audience kenshi abitwa abahanuzi baza dufite imana hari kikubwira utega amatwi duha umwanya aravuga ati ariko si imana yampaye ubuyobozi ikavugana namwe urumva icyo bivuze uracyumva ni conflict already ni intambara hagati imana iguhaye ubutware ariko iravugana nabo utwaye we ni uvugana nawe nta urumva icyo bivuze ngo ngo biba bivuze yuko ntago wizewe ntabwo wowe uri mu kicyo imana ivugana nacyo kubwiyo mpamvu ugomba kwisumeta ugomba guca bugufi gutira bugufi buri irango mayindi wabiye icyo ushaka kuvuga urumva n'ubwo izo ngoma ebyiri nicyo kintu cyakomeje kubagaburira hagati yacu izi impande ebyiri zihanganye kuva mu miryango kutwanganisha turi imiryango bikageraho batwanganisha nk'igihugu niho bakomeza gusara abantu mukurikiye iki kiganiro ngubu bwirukirimbuza aho bwubaki ni byiza ko mwumvishe ubuhamya mubwumva kubabubayemo urabyumva ariko ni ibintu bikomeza kuzuzanya no guhamanya n'ibyigisho tumaze imyaka twisha ni idini nta kindi ryubatseho no gushaka uburyo rirema irembo ry'ubwambuzi n'ubusahuzi burambye mu bantu ariko bitwaje ubutware bwiti buhora buhanganye now ikibazo cya nyuma nshaka kugira ngo twongere tu n'ikibi bitabo biba bihishe izi nyigisho ziba zihishe zitatwitswe kuko niba amadini wowe watubwiye ko ari umudivantiste wowe ntago watubwiye wari uri we ariko reka ubwo nitugaruka uratubwira igitabo ibyo bitabo bitatwitswe niba bitemerwa n'iryo dini ibitabo byaguzwe amaturo y'abaturage ubyumvise birinjira ariko birabitswe ibyo bitabo biteguriwe iki iki ni ikibazo ntakubaza ni ikibazo mbaza buri muntu wese ukurikira ibi bitabo biteguriwe iki ni bombe ibitswe ibikiwe igihe ni ikintu babitse kuko bazi igihe bazagikoresha mwebwe ikibazo mwakizanye imbere y'igihe wowe ibyo bitabo mwabizanye igihe cyabyo kitaragera mwagombaga rero bagomba kubihakana kugira ngo bitabagiraho ingaruka nabo ariko biracyahari baracyabibitse babibikiye nde babibikiye iki ko twama niba barageze aho babitandukanyaho bakaba hakato bemeza ko ibitabo aribyo bibangije kuki bakibifite icyo tukibaza nk'abantu bakurikiye twumve neza icyo aya madini ahatse nkangurira inzego bireba kuba hafi y'amadini kugenzura amadini ku rwego rurenze urwo twari dufite kuko hari byinshi bibitsemo abantu batazi kandi ntabwo tuzemera kongera gusubira iyo twavuye tuhasubizwe n'ubujiji n'uburangare ntabwo tuzabyemera uko ni ukuri kuzahoraho rwose ntabwo ari amagambo ntabwo iki gihugu kizongera guhura n'ibibazo by'inzangano by'amacakubiri by'intambara bishingiye ku myiryane nk'uko twabibonye bihagije leta igomba kubihagurukira nitanabihagurukira cyangwa se ikabigendamo twebwe tuzahaguruka
tubyange ntago tubishaka ntago twaranganye bihagije twararwanye bihagije twara ibyo byararangiye nta mwanya ugihari mu w'ibyo bintu so abantu bari bazi ku idini rihatse ubucunguzi dore ngibi now ngira ngo mbere yuko dusubira kuri tunasoza kino cyiciro cy'ibiganiro tujya mu kwitaba telefone ndagira ngo utubwire uyu munsi wowe uko uhagaze Jean-Marie atubwiye ati narabuhutse narayo ubwo bubohe yabushyizwemo n'iyi myumvire twamaze kubona ko iyi myumvire niyo ituboha ikanatubeshya ko igiye kutubohora urumva umuntu ko akakubwira ngo ndaje nana kubohora ubwo ni uburiganya bubi cyane nyuma y'uko ubohoka wowe ubohoka ingoyi waboshywe n'iyi myumvire y'idini y'amadini uyu munsi urinde mu myumvire umusaruro ugeza ku cyangwa se umariye umuryango wawe kuko nubwo utafite urugo ariko ufite umuryango mu myumvire umuryango wawe wumva ute ufashe ute mu gihugu contribution Jean-Marie atubwira ati ubunyuma y'ibi biganiro sige ndi umunyarwanda ukunda u Rwanda sige ndi umunyarwanda ukorera u Rwanda wiyumvamo u Rwanda mbere ntagaruka nabyumvaga numvaga ndi umugenzi ahubwo nahoraga mpanganye na leta niruka ndi impunzi mu gihugu cyanjye wowe uyu munsi umusaruro wawe kubijyanye nuko wumva umuryango wawe kubijyanye nuko wumva igihugu cyawe kubijyanye nuko wumva ejo hawe hazaza ubu ngubu muri iki gihe usa naho twakwita ko wabohotse wamenye ukuri ni ibihe mugaro akoze cyane ukora introduction y'iki kiganiro waraho wageze uravuga ngo ni ikiganiro ariko hamwe no gusangira experience yacu harimo no kuganira buryo abantu baganira ari uwagushinje ubushize ngo ngo kuki ngo ari misanombre y'abantu utumira bambwiye ati wumvishe nabi urambwiye ati ahubwo ngize Imana hazamo benshi udahuje iyo myumvire kugira ngo nabo bazabe kandi abajya hasi gufasha abandi guhinduka yego rero nyira aho ngaho na ubu ni ngo bitekereza neza cyane mu bintu Jean-Marie atuganirije hari yakomeje kuvuga ngo batwangisha leta ariko gye bya nabivuze neza kare natinze kuvamo ariko ntago nageze aho munyanyagisha igihugu yego icyo cyo nari ngifite mu cyanze mbese ya niyo mvuga ngo nanze kucyanga ntazi impamvu nyanza ariko redi naragikundaga ariko nkavuga ni mu kugikunda rero nyeneye kwaguka mu byukuri sinzi uko nabikubwira amateka bari maremare ariko ntago negeze ngera kuri rwa Jean-Marie kandi nawe ndamwumva nuko nawe yisanze bivuze neza kuko impamvu yavuze ndi narimo ndabyumva nize primaire mu gihe ni bya secondaire mu gihe aho nzi byaho cyane bivuze ngo rero ijana ku ijana rwose umwana uvukiye muri ya muryango kugira ngo azigobotore icyo kintu bikomeye kuko ari umukobwa wageze gutumira hano mu mezi munanashimira avuga ati nanze kujya gusenga utwo dukora ariko navuga ngo code dimanche mu rugo baranyanga nuko yikuye mu kintu n'abasekuru batize bikuramo ngarukiye aho ngaho rero navuga ngo ubu ngubu nibwo numva ko yego sina kwitwa umukristo biva ngo ni Kristo kandi twaje gusanga ko Kristo koko mu gihe cyabayeho ariko se dukoze anshema twakoze n'uwabyawe n'Imana mbugo byo nibirebe ariko cyo nshaka kuvuga mu Kristo n'uvuga ngo kuri giye agaciro kanye kakabaye umunyarwanda ni nako ntagare kakabaye cyane ni nako kuko agaciro kawe ni umunyarwanda ahubwo muri rwa bunyarwanda azamo wa muco azamo rwa rurimi azamo kwa ukundi igihugu ariko azamo n'amateka yego nabivuze ntangira nti kuki umuntu ndi supposé yo kuvuga zaburi zavuzwe na David ese kuki umuntu uyu munsi gera n'abantu ujya avuga ngo abantu b'ingorwa muri iyi minsi n'aba Kristo umuntu neza kumva ko azava ku isi ngo nimva ku isi ngeze Israel kuri bwa butaka cyangwa icyisezerano ha ukamutse ko kibaye icyisezerano bibiri ivuga ngo Imana yaremye isi ese iyo Imana yaremye isi ivuma hamwe ivumura handi iyo ni Imana imeze ite ese Imana ishaka ko umunyarwanda ujya muri Israel aza n'ubutaka akaginyamira mbagatereka mu gacupa ati muze dusenge dore ubutaka w'isezerano iyo ni Imana muri make kubuka kwanjye rero kuraho ngaho na ubu ngubu nibwo numva ngo mwajya mwivugana nsanza bera cyane yabivuze neza Jean-Marie ngo umuntu agahora aguteguza kwimuka iyo uhora uhambiriye na tubifate mu buzima bw'ibere busanga bwo kwiza nzi ko iyi nzu nyikodesha ntarangi napfa kuyiteramo iyi nzu ntago natera ubusitani kuma mvuga ngo nzava anytime
abantu rero nagize kuca mu ijambo ndavuga ni ntuvuze lanta itoze bazibitseho agukura mwisa ariko wayirimo impamvu wayirimo rero bishingiye muri bwa bucakura ni ukuvuga kuko ari cyo nshaka nzereka abantu ngo ibyo murimo si ibyanyu rege iyo ubw'umuntu ngo ahangaho urumugenzi icyo umusabye azakiguha kuko uzamwubisha neza umusomere ijambo rivuga ngo mubike mu ijuru ubwo nabika mu ijuru nta sheni kwereka amafaranga iki cyumwe amaturo yatanzwe n'ibya 10 nta sheni yakwerekaho ijuru yagiye imiryari ryo kuko kwa mbere pastor azapanga kujya Kampala azajyayo azakoresha ibyo next month azagura ikibanza azakoresha ibyawe so muri make rero navuga ngo kuri rya jambo twavuze ngo leta ngo banyangisha leta nagarutse ku ijambo rivuga ngo giye ngundi igihugu leta se ninde si twebwe ese umuntu umubwira ngo ibya leta wibyumva ubuzakora umuganda umuganda se ko ari uteza imbere igihugu leta ko ari twebwe none bikanagaruka ku cyakino bavuga kivuga ngo anyemeze ko ngo baturanyijwe ari twebwe baciye bugufa ari twebwe babaye twendushye bivuze ngo iyo ni conflict ihoraho rwose nacyo ni message nashaka gusangiza abantu iyo umuntu akubwiye ngo niwe watoranyijwe abakubwiye ngo ahubwo azumva ibyawe natumva ibyawe kamubayeho none nawe ukaba uri umuyobozi kandi bibiri kagaruka ba contradictoire ngo bashyirwaho n'Imana ese niba ushirwaho n'Imana uri umuyobozi Imana ikabwira uwo hasi urumva ikintu kije mu kintu bita discord gutandukana ntimuzigira muhuza rero ngo ngira ngabwira abantu ngo tugaruke kuba turi bo birenze iby'amadini amatorero bari abafite inyungu bashyize imbere rwose mbivuze gutya nongera kwisegura ndi umuntu uz'Imana mu buryo bwagutse ariko ya mana mbese original niko nabivuga iyo twigishwa ni Imana biremeye ni Imana basigaye banaha n'ubucakura ahubwo ni Imana iyo utayihaye icya 10 ibabara ni Imana iyo ihaye icya 10 gwa promotion ikagukorera ubukwe ikagute mbese nibyo urumva umuntu ari abantu najya gambira mu gitondo nyina ambira ntaraho ngiye sinari kubabwira arambira ngo wengo ari utangwagiye mu binginzi ndavuga none se Imana isigaye yingingwa ko muri kamera yacu ubundi kwinginga bisobanuye iki John yavuze iki ntikiribwe ntari bwisubira ariko nitumwinginga ari isubira iyo ni kamera muntu kuko umuntu arahindagurika Imana rero ntaguye kuko iyo yinginze vuze ngo ibyo yari yahakanyiriye yemera ibyo yemera bihakana nuruka nibyo rero mu jamari yavuze ati mfite imvune navanye mu hantu utekereje amasengesho wakoze amajoro uyu munsi umuntu arabyuka mfite umuntu tuzanye ushuti yanjye afite abana babiri imfura ifite imyaka 8 ariko ngo agira atya bari muri vacances ngo namumwirize umwana w'imyaka 8 akitangira kwiriza ese urambwiye ati tureke nibyo uri ku expecting akubona ku mana kuko wiyirije ese ubwo umwana agira imyaka 20 akasanga yarwa estomac uzaba arabaye umubyeyi koko ni icyaha nabwo wakomeze kuvuga ikintu kivuga ngo nihohoterwa mu byukuri abantu bareke gusenga nkuko twabonye no gusabiriza ntabwo umubyeyi umwana abanza gusaba niba ibyo ukumva ko ugiye kwinginga ngo Imana iguhe ikintu ubwo ntabwo iba ikiri umubyeyi ahubwo yaba ari umudira wundi ku isi tutazi twiremeye so navuga abantu ngo tugaruke ku gihugu tugaruke ku muco tugaruke ku mateka yacu nibo turibo nicyo turi cyo kandi ntawe tuziya tugihungira urakoze cyane reka dufata akaruhuko abatumirwa bacu bakoze kutuganiriza no kudusangiza urugendo rwabo rw'ubuzima ariko ni urugendo rureflecta cyangwa se rukubiyemo ingendo za benshi muri twebwe batashoboye kugira ahangaha nitugaruka turagaruka twita ba telefone zanyu ndetse dusoma n'ubutumwa bwanyu turaje mu mwanya tuvuga imana nyuma y'ubuhamya bw'abavandimwe bacu turagarutse tugiye kumva uko mubyumvise uko mubyumva uko mubitekereza ndetse n'inyunganizi mwaba mufite ku nko kongera kubya abavandimwe uko mwese ibyo bavuga bisa naho mubisangiye cyangwa se mwabisangiyeho nta gishya nimero y'uyu munsi twayihinduye kubera impamvu zitaduturutseho ya studio cyangwa se iki kiganiro niyo mpamvu dushaka kugira ngo mufate umwanya muyandike kubera ko iziriya zindi mumenyereye nta nimwe iriho ikora
ni Tigo rero ya Airtel ni 0734 48 79 90 ndasubiramo 0734 48 79 90 ubu ni wo murongo ku bashaka guhamagara bari buhamagare ku ntango y'umurage byo ni ibisanzwe muraza gukomeza mwandike ku rubuga niho dusomera ubutumwa bwanyu ndabona mutangiye guhamagara mwe mwihanganye gato ya intango y'umurage message kuri no telefone naho mwazohereza muri uyu mwanya w'ikiganiro noneho tukagira tukareba uburyo twakomeza kunganirana turabibutsa ko turi kumwe n'abatumirwa hano tumaranye igihe kandi bifuza kumva icyo mutekereza reka twitabe uyu nguyu twumve niba Mwaramutse neza yego nayo ni Claudine yego maze iminsi maze ikiganiro cyanyu rwose turadufasha kandi ndagushimira cyane ku bufasha muduha gukomeza kuduhumura Imana iba umujisi murakoze cyane Yego murakoze uyu ni umubyeyi ntabwo twari tu si kenshi ababyeyi baduhamagara ariko uyu nguyu turamushimira ko ababimburiye ashima What if I'm alo? Bonjour Bon, nitwa Rwandina Yego ndagusaba kugira ngo nzamvugire anse tuganire peske ibintu uvuga n'ibintu natekereje kuva kera yego none uzampa umwanya peske byinshi cyane ni umuntu wize siyanse ndagushyigikira sanfu rusange murakoze cyane none uzamvugire anse tuganire ibintu ngubu kuri telefoni birebire iyi niyo nimero yawe ukoresha Iyo nimero guhamagara niyo yanjye. Reka ndayandika ubwo nzakubwira uburyo twakora. Urakoze cyane. Nawe urakoze. Umuvandimwe tuzamuhamagara rwose. Hote Femalo. Naramutse neza ngera ijwi buhereye hehe witwa nde? Ndi ndi Kabarondo. Kabarondo ya Kibungo. Nashimiye abatumirwa b'uyu munsi. Ubuhamya batanze kandi mu by'ukuri ni ubuhamya bufite akamaro. Ibyo bintu nanjye nabibayemo ubwo wenda ntabibayemo cyane nk'uko we numvise yabibayemo naho byagiye bigiraho ingaruka bamwe bagenzi bacu bamwe ndabazi kandi mu by'ukuri usubye wenda abantu baba badashaka kugira ngo bige cyangwa bashishoze babigenzure dore ko abantu banga ko iby'imana bigenzurwa ibyo bitirira imana ariko ku bwanjye nemera ko ibintu bijyanye n'iby'imana bigomba kugenzurwa ntabwo ari ikintu gipfundikirirwa ahantu ngo abantu bakiramye ikintu kigomba kugomba kugenzurwa ntabwo ari ikintu kigomba gupfundikiranwa cyane rwose ndibuka bamwe muri bagenzi banjye abo byagiye bigiraho ingaruka nagerageje no gusanga ayo nagerageje no gusanga ayo madini yaba abadive yaba nabo bagorozi n'abatambira bose nishije kubasanga ariko ikibazo iyo basanze kugira ngo muganire baravuga bati ni dayimoni ni igikoko giteye ni inyamaswa iteye nuko icya mbere babanza gukora babanza kuguhuza n'abantu
bakabanda bakaguza abantu bakakoreka kuri inyamazo kuri igikoko nuko none ubwo bagasigara nyine ntawe wavugisha bakakwangisha mbega ubona ko ibintu bijyanye n'iyo bukamana yabo bunyarwanda byarabutwambuye yaba n'ubukizi ntabwo dufite ntabwo mufite usanga mbega ari ukuduheza hagati nk'urungabangabo kuko hari nk'inzandiko nandikiye abadivantisi nandikira n'ayo matsinda yanyu ariko mperutse kujya mu iteraniro ngezeyo iteraniro ryose rihita ritaha bati muhunga inyamaswa irateye bati n'intasi bati mbega bavuga ibintu byinshi ku buryo ubura nawe uhera ariko se ukaba intasi utatirande baba bumva utatirande haro yego turakumva bakwita intasi yande ziri gucikagurika ntabwo rezo ziri gukora neza ngo mbumve neza ntacyo komeza ariko mu by'ukuri jyewe nagerageje no kubandikiza ndeko zirahari nandikira abantu bose ku bintu mu by'ukuri bakabaye babihindura ko bagomba guhishoza ibyo bintu mbega ariko sinzi ni ibintu byo guhamyaho cyane nk'abo abo bantu b'imana batanze ubwo buhamya rwose kureka icyo kiganiro cyose kigasubiraho kizasubiraho urakoze cyane rwose urumva ko abantu bafite agahinda kenshi intasi ubwo se bakwita intasi buri intasi yiki yandi Rotefe balo alo yego mwaramutse neza muraho muherereye mwitwa bande nitwa Niyonzima Emmanuel nkaba ndi hano ku Gisozi yego Niyonzima nkaba nangiye mbashimira mwese amahoro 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 twese tuyasangire Ubu numva ndamukanye yagakwiye kubiriho no kwifuriza abantu kugira ubumenyi, gira ubumenyi. Yego rwose, gira ubumenyi. Nanjye bishimye ibyo bintu muvuzeho cyane nabibona. Ubu ngubu ahantu hasa nk'ahari amashyamba, ahantu hari uduhuru ubu ngubu hano muri Kigali. Abantu baba buzuye n'ingingo ukibaza bashaka iki. Imana mu bihuru. Ugasanga umuntu niba afite nk'agafuka avuye nko guhara agateretse aringiza ukabona aragiye ugakumva aranyuzwe ntabwo rero ibyo ngibyo bikwiye ariko nanjye ikintu nasaba abayobozi cyangwa abandi babishinzwe mbere y'uko batora umuntu bajye babanza kureba niba afite umutima Rwanda umutima w'u Rwanda wo kuba yafasha abanyarwanda ikintu gifite akamaro ntabwo watora umuntu nawe ubwe n'inyinyizi ngo ajye gufasha abandi kwimenya waba utinyizi ugafasha abandi kwimenya numva rero icyakabaye kizima ari uko umuntu yakabanza ubundi yagakwiye no kuba hajyaho isomero rifasha abavuzi bakabanza kubategura kugira ngo babashe gutanga umusaruro ufitiye sosiyete akamaro icyo nicyo gitekerezo nari mfite ariko nanabashimira ariko ndasaba nanone urubyiruko abafite ibihangano cyangwa ibindi bitekerezo byafasha abandi byagera kuri bagenzi bacu twese harimo abafite nimero zanjye harimo abagize ute ndagerageza kubatanga uko nari nabitangaje imbere ariko nabona barimo baragenda bacika intege mbasaba kugira ishyaka ariko mu minsi ya vuba nanjye ndaza kubereka igikorwa natangiye kuba nanjye nakora mu minsi iri imbere nzakibereka murakoze cyane nuko urakoze cyane turagushimiye rwose umwete umwete afite umwete wo gutabara no gufasha urubyiruko telefone nyinshi rwose nyinshi usigaranye Rotefe malo alo alo oui naramutse naho neza mugabo yego bigaragara ko nuko abantu bariye uburozi igihe kirekire gusa ni byiza yuko hari abantu batangiye kubimenya batangiye kumenya n'ingaruka byaceje ariko abashyitsi baracyahari abatumirwa batumirwa turi kumwe baracyahari ndagira ngo umbarize jemuze yego uko we urumva afite ubuhamya ukomeye kandi we yabibaye kuri igihe kirekire ndagira ngo umumbarize ikintu we ari gufasha abantu kugira ngo mbese abantu bakiri mu
bagifite imyumvire n'imyumvire y'amadini kandi bigaragara ko izateza abantu ibibazo ikintu ari kubafasha kugira ngo wenda nabo bagire icyo bahindukaho. Yego, arakumva. Hello, arakumva Jemve. Hello, oui, arakumva Jamara, arakumva. Eh, ndagira ngo mumbarize nari gukora kuko we afite ubuhamya atangiza abantu experience cyane. Mumbarize ikintu nari gukora. Araja gusubize vuba cyane. Mwakoze. Yego. Jamara. Umuntu ati wafashe icy'abantu kugira ngo bacike uyu mugozi wari warakubase. Uwo muvandimwe abivuze aravuga ati ni iki ukora kugira ngo nibura utabara abandi bameze nk'uko wari umeze. Ikintu nkora cya mbere ubu ngubu kuba nicaye aha ngaha biri mu ntambwe imwe mu zo ndimo gutera ngaragaza umusaruro uva mu gutekereza mu kurwanya ibi bintu. Ikindi namubwira ni uko aho ntuye muri rusange ko rwose imvugo yanjye niyo ngiro, ntago nakwicarana n'umuntu uwo ari we wese mu kazi ako ariko kose ngo atahe tutaganiriye. Abantu babinziho ariko akenshi mu nama tugira mu midugudu tuganiriza abaturage yenda simvuga ku bijyanye n'indini ariko ku bijyanye no kwiyubaka no gutega amakiriro ku bandi ko icyo cyo atari cyo ahubwo ko kwiyubaka bishobora guteza umuntu imbere. Ndetse muri urwo rwego hakaba hari na n'amatsinda turimo gutegura mu turere ku bantu bajyanye na n'intango y'umurage. Ayo matsinda cyangwa amasibo mu turere agiye kuzakorwa bidatinze. Ntabwo ibi ngibi ari ibintu umuntu aza yumva akicara akabituza, ahubwo ni umwuka duhumeka nicyo niko kazi mbamo ubundi rwose. Ntabwo nshobora kwicarana n'umuntu uwo ari we wese cyangwa tugendane ngo dutandukane gusa nta musanzu ubwo naba nigaye rwose. Ubwo barabyumvise kandi koko turabizi ko hari igikorwa no kuba waje iyo dukora kandi tuzakomeza gufatanya. Kapita buyu hotefe malo hato wi wanyita mahema egerereye hano i Gasabo. Mwazige kire kire kukikira na adukurajie mwende vizakani vya ila tiara nyo wacho za atari nye gura koze jaje nao nubarubu kwe ayinu vikira chumera kisi mkura mungu matambo yungu tina du kris yende niwa wamanu ya kuja mga yukwe yungu zemu makambarambo yungu sms yego yungu ya wanda iwa na uyinye ni zipli ingi ya nye nda iwa yego yego tata kuzi yego yego hari yanditse ubutumwa ngiye gusoma. Muraho neza mugabo umuntu muzima, twishimiye kubwo kugaruka, twishimiye kuba mu kiganiro n'inshuti ya Mabro. Akoze cyane indi nayo mbati muraho barinzi b'ukuri n'umuco wacu. Nitwa Dona mwene Ndagijimana wa Musindi w'i Rwanda, ndi mu Bugesera. Ni mukomere mukwiye Rwanda rw'iki gihe. Mese urakoze Dona, urakoze nawe. Urabona ko uri umunya, ni wowe munyarwanda ahubwo dukeneye muri iki gihe, nawe udufasha gusubiza abantu ku isoko bakwiye kubaho. Telefone ndayibibutsa kuko ari nshyashya mudasanzwe mufite
ni 0 7 4 8 9 9 9 9 9 iroroshye 3 4 4 8 9 9 9 9 iyo ngiyo ni Airtel Tigo zimwe katwita hotefe malo muraho neza nitwa Mugabo Alphonse yego mbahamagaye ariko ngiye kubera ko mfite ibibazo byinshi numvaga mwanzakira asimwakira muri rwa rubuga rw'intambo y'umurage abandi ariho nabariza yego njyeyi cyose nari mfite kuko niyo mfite ibibazo byinshi kandi tuze kongeza nanjye ubwanjye guhe nimero se wahamagara bakahita babigukorera nta kibazo rwose byabimfashije ni 8 1 3 5 yego 40 yego 420 murakoze cyane murakoze nawe ku ntango y'umurage ndabona message ariko guhuza telefone n'ama message ntibyoroshye otefe malo halo baramutse muraho neza bana bose urakumva ni mande na Robert Kicukiro yego Robert agira ambaso yego turagusuhuje natwe kiganiro rwose n'abatumwa amatumbire bose byadushimishije yego yego turakumva urakoze gushima no kuvuga yewe ndi umusore w'imyaka 23 yewe navukiye mu idini ariko hari rimwe na rimwe nibaza ibintu koko ni iby'imana cyangwa ubundi kuvuga ngo najyaga nkunda kwandika mesaje ngaragaza nyine ibitekerezo byanjye uko ndurubyuka ariko nkavuga ati none ugazemo amagare pima n'ubwo rubyiruko uko urebye rwambuka ibintu rwose najyaga niba bati ibi bintu ntabwo ari byo rwose nkaba mbashimira ko nkavuga ati ngubu nta kuntu twazabona hari gasaba igitekerezo cyanjye ubwo buryo burahari nimero natanze wayumvise mu mwanya nimero ntanze mu mwanya urayumvise ndaje ndayisubiramo uyishake ndaze ndagusubiramo nimero uzahamagara bakagufasha uburyo watanga umusanzu murakoze ubwo bwambo mfatije no kuri radiyo mugira icyumweru cyiza yego nawe ugira icyumweru cyiza murakoze yego urakoze nawe tubanze dusome ubutumwa bwo ku ntango y'umurage mpereye ku ya nkubito atese abatanga ubuhamya nababaye mu madini gusa ndabaza niba waba afite ubuhamya bw'icyo ikiganiro cyamumariye ariko akaba atarabaye mu madini yakwemererwa kubutanga murakoze dushimiye abatanze ubuhamya kuko abakizirika mu madini kuri bibiliya birabafasha ikitonderwa ni uko gusa nk'uko umunyarwanda yabiciyemo umugani ngo amatwi arimo urupfu ntiyumva urupfu ntiyumva umuruho sinzi radiyo ntayigereranya n'impanuro ushobora gukura n'ahandi no kubaruta urakoze cyane nkubito ntabwo ari abavubaye madini ni umuntu uwo ari we wese nuko buri muntu aba afite ubuhamya bwe nyine ubuhamya bwabo naho ngaho babuhera ku gisi Egide ku gwisi ati bavandimwe impamvu njye mbona icy'amadini kizageraho gisobanuke kandi vuba nuko dufite igihugu gifite ubuyobozi budashingiye ku mahame y'idini na rimwe umukuru w'igihugu cyacu nawe kandi arashishoza abanyarwanda abenshi harimo n'abakiri mu iyobokamadini babona ko amadini ari imishinga y'abanyirayo
nta kabuza u Rwanda ni ruto inyigisho shingiro y'ubunyarwanda utavangiye nk'izi twungutse ntaho zitazagera turabizeye bakoze cyane Egide ubutumwa ni bwiza cyane kandi burimo intungamubiri intungamubiri ubwo katuhasimbuze intungabwenge intungantekerezo shyira mbere Damiati Mugabo Mugabo ati kera Imana yavuganaga n'abakuru bakabizanira rubanda umwera waturukaga ibukuru gakwira hose none ubwirukirimbuzi bwaje buvuga ngo yabihishe abakomeye yiyereka aboroheje none se ubwo ubu umwera uzaturuka hasi ugere ibukuru niho haturuka amakimbirane ya rubanda n'abayobozi za nyigisho n'abayobozi za nyigisho zibitse n'ikiziza n'abaturage bakanga leta ngo irababuza uburenganzira tubihagurukire nta mwanya tuzaha idini kuko ubutumwa kirimbuzi bubitse ntibazabutubeshyeshesha ukundi twarabavumbuye mvukiye he nawe ati icyiciro cy'ubuhamya kiranogiye rwose ni byiza ko abantu bivugira ibyo babayemo murakoze cyane nanjye nuko nguko nabyumvise Donata w'amahoro ati idini rituza abantu kwiyanga kwangana no kuba mu bwihebe uko ni ukuri nibyo kugeza ubu ngubu Alexi nzabakira cyangwa nzabakira ati nta mwisirayeli mu buryo bw'umwuka kubaho kuko Isirayeli yari umuntu nyuma biba igihugu urumva ko Imana atari igihugu cyangwa umuntu ati basobanuzi ba Bibiliya bamenye ko uwububa abonwa n'uhagaze twamaze guhagarara rero ntibazongera kutwangisha iwacu badukundisha iw'abandi urakoze rwose Alexi ubutumwa burahamye nkera ati ni urugendo rukomeye mvukiye ariko Imana ishimwe yarahankuye nkihava maze imyaka ibiri mba numvise ubwirukirimbuzi mponoka ariko umuntu aba agifite ibikomere by'imbere bitarakira neza Nsabimana ati mwaramutse abatangabuhamya bakoze hasi banyibutsibuye ntabwo ndi umunyarwanda izashoboka igihe hakimakazwa ndi umwisirayeli na ndi umwarabu nkuko je muva bivuze leta izahora itwigisha ariko imyumvire yarigendeye noneho nibona ubwitabire yibwire ko duhari ariko tudahari arabyumva ati cyitonderwa rero ku muntu wese witegereza agasesengura inyigisho z'amadini asanga zigaba ibitero ku baturage cyangwa se ku bayoboke babo baba babizi cyangwa se batabizi muri make nibwo bwa bukoloni buducakaje kandi bene wabo barigendeye inyungu zabo tugahora tuzihirimanira nyera ati nkiri mu idini abaturage bantoreye kuyobora urubyiruko ntanahari ariko nyuma atariko nyuma nahise mpakana ntanahari ariko nkibyumva nahise mpakana kubera ko Imana itemera ko naba mu nzego z'ubuyobozi izo arizo zose bansaba kwandikira umurenge mvuga ubusembwa mfite mbeshya ko nta mwanya ko ngiye kujya kwiga ntazaboneka aho nge nakuriye no gukina umupira cyangwa se indi mikino yari icyaha ku buryo umwana wakuriye muri iryo dini uzamubwirwa n'uko nta mukino n'umwe ashoboye cyangwa se izindi activite z'abandi bana yigeze cyangwa abamo wabirenzeho yabaga ari ikinani umupagani cyangwa se ari mu maboko ya Satani umuryango mudasengana si umuryango wawe
ngo na Yesu yavuze ko tureka abapfu bagahamba abapfu babo kandi ko Imana yaduhaye bene data tuzabana muri eternite. Kugira ngo ndivemo byari intambara ikomeye cyane, nari muto kandi ntarumva mugabo, nta n'ubumenyi buhagije mfite. Yemwe ni birebire, numvise ubuhamya bw'aba bagabo, nibuka urwo rugendo rukomeye, uzi kwanga isi n'ibyayo nta myaka 30 urageza. Nageze aho mpitamo kuba ikigenge, nti nishake nzarimbuke n'ubundi sinishimye. Ariko aho natangiriye kumva mugabo, nasobanukiwe ko nta cyaha nari mfite, ahubwo nari narahamutse. Uramwumva? Urumva ukuntu urupfu, urupfu abantu bapfa bucece, urupfu abantu bapfa bucece bazira imyumvire ishingiye kuyoboka dini. Murakoze cyane ubutumwa usangije abantu, kandi komera, ubu harabaye nyine ntihazongera. Nkunda Imana Flo ati, ariko ni gute umuntu ashaka kuzabaho ubugingo anyuze mu rupfu rw'ubuzima yabayemo utiyizi? Sinumva ukuntu abantu babohesheje izinjishi z'igitekerezo cyo kuzuka no kugaruka mu mubiri mushya idini ryita ubugingo mu ngingo z'umubiri utazongera gupfa, kandi barabayeho bazi ko umwanzi waba ari umubiri, kandi ngo umubiri n'isi bizashira nk'uko abanyedini babivuga. Ni gute umuntu w'umubiri yiyambura umubiri n'isi kandi ari byo afite kandi bigaragara yanakagombye kurinda igihe agifite ubuzima n'ubushobozi? Birababaje kuba mukera gato cyitwa kuzaba gakondo itari y'isi, cyangwa kuzabona gakondo itari y'isi, ukabana n'Imana mu ijuru uri mu mubiri. Iyi muzunga babamo ituma bamwe bavuga ngo isi nshya, kuko bazi ko umubiri ari uw'isi nyine, abandi nabo bakavuga ijuru nka paradizo y'agatangaza bazabamo bafite bwa bugingo. Uba wumva ari nk'inzozi cyangwa inkuru zo mu dutabo tw'abana? Reka twongere twakire telefone. Donato w'amahoro ati, jemve ati, nabaga ndi imbere y'umusirikare atubwira amateka y'u Rwanda ariko nibereye ahandi, ubwenge bwagiye hasigaye igikanka. Twibuke ko umuntu agaragara nk'uriho kandi adahari, bidufashe gusobanukirwa ubuzima, dukurikire kandi twuze inyigisho nziza. Arakoze Donata, ubutumwa ndumva nabasubitse ubutumwa bw'intango. Nakire telefone, ndabona zikiri nyinshi. Reka twakire uyu nguyu uriho. Hello. Yego. Naho neza. Muraho, mwitwa bande, muri he? Nitwa Karoli, ndi mu majyepfo. Yego. Nari ndimo nkurikira ibiganiro byanyu. Mm. Ariko ntabwo twatangiranye. Mm. Mbaga mubuha yuko ibiganiro byahashize biba kuri YouTube. Rimwe na rimwe ugasanga hari abo bidashobokera kugera kuri izo mbuga. Nabazaga cyangwa ntanga n'igitekerezo nimba hari uburyo bwakusanyirizwamo ibyatambutse nko mu buryo bw'inyandiko, umuntu akayagira uburyo ashobora kubibona. Ubwo buryo burahari, buriho, burategurwa, buranozwa. Salamu, murakoze. Murakoze nawe nshuti yacu. Ubundi buryo wakomeza ni ugukurikira nyine iradiyo ku wa gatandatu no ku cyumweru, buri gihe ibiganiro bihoraho kandi bizanahoraho kugeza ubu ngubu. Nicyo dushaka ko bizakomeza guhoraho uyu murongo. Ahandi turimo kugerageza ni ukunoza uburyo twakora amasede y'ibiganiro ku buryo yagezwa hirya no hino. Otefe malo. Halo. Yego, mwaramutse, murihe, muri bande? Nitwa Murinda Havi. Yego. Ntuye mu burasirazuba i Gashamba. Yego. Bo, icyerekezo dufite. Ngihurije n'abo bantu batanze ubuhamya ngo witwa Jemuvi. Jemuvi, murakumva. Nanjye nabaye mu idini cyane. Nari kuda cyane nkora ibikorwa byinshi.
noneho cyo kiza kugera ngakwigarira ndakubura sanga nta hantu bihuriye ubu ari ibitabo ufite igitabo cyanditse cyitwa Tuze uwa mungu za frigi abahungu aho mu Ruhengeri niho igisiza bibiri ni ukuvuga ngo hari agace kavuga ngo binuze konsili z'abapapa bagiye bakora uko bagendaga bakora amanama buri gihe zirimo uko bafashe ngo roho mutagatifu bamwemeza nk'imana yego bafite Bikira Mariya bamwemeza nk'imana ari nk'abantu twegeranye nagira nafatwa nk'abaye ibyo bitabo rwose bagasoma bakareba ikintu bakora ni ugufata amahame bakayitirira Imana noneho bakabyemeza abantu abantu tugakurikira yego ubwo rero icyo nasaba abantu baba barimo kunyumva nko kuri radiyo rwose nababwira ngo nkuko muvuze ngo bari mu izindi batarize bagire ubushake bwo gusoma bahere gusomerwa rwose kuko abantu barafite cyane murakoze cyane rero ndumva igitekerezo ntanze ari cyo ngicyo gusa kuri icyo kiganiro twaratangiranye nuko nuko twaratangiranye rwose mbumva nitegekeye mukomeze turi kumwe nta rero urakoze rwose urakoze cyane ntabwo tuvuze kandi mugabo njya nifuza nimero yawe kugira ngo tuvugane nkayibura nimero sinzi nangira nimba wayandika tukazavugana waba unkoreye neza iyo naguha nimero wazanshakiraho nayiguha ufite aho wandika ubu ndahafite ni 07 8 0 7 8 35 40 07 8 0 7 8 1 yego 35 40 yego 420 420 uzangeraho murakoze cyane murakoze nawe yavuze akantu keza cyane uburyo ibi bintu nibyo nibyo twavugaga Jemve tuvuga tuti habaho igenekereza rikaba amahame nakubwiye uburyo mu byigisho byatambutse nababwiye uburyo ijuru ryahimwe ijuru umuntu akavuga ati ubwo hariho Imana hariho icyiza cyangwa se nyiri icyiza agomba gutura ahantu aho hantu naho heza ubwo ijuru riba riratangiye kandi hejuru kuko ari hejuru ya byose urumva uburyo ijuru ryabayeho bati kuko ntabwo yaba ari abana natwe hano twe dufite ibibazo cyangwa munsi yacu ibyo byose agomba kuba hejuru yacu uko ari hejuru yacu rero akaba ari na mwiza ari na se w'icyiza agomba no kugira ahatura aho ngaho ni ijuru ibintu biba ihame byigishwa bityo abantu barimo kujya ahantu hagenekerejwe turapfa ahantu hagenekerejwe ari bazima banahakoreye ibi ni ibibazo n'umuntu ugenda amugara buhoro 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 ariko akamugazwa ahanini no kutamenya ntagaruka ibimumugaza bifite ubushobozi bumugaza nibyo bavuga kuti uyu muntu ufite ishyaka ry'idini arariterwa no kutamenya idini ako kantu nagakunze cyane ntagararimenya nk'abatampira ikibazo cyavuka niyo mpamvu baranga kujyamo babimenya baba nk'abatampira ibyo rero uko ni ukuri rwose abantu ariko urumva ko barimo kubyumva barimo gukanguka What's up, Malo? Hello. Oui. Ni fana amahoro tuboneshe. Yego. Hello. Turakumva. Ni fana amahoro tuboneshe icyo kiganiro ndagikunda cyane. Ntuye mu mbaraga Ruhango Kinazi. Yego. Njyewe mugabo yankuye ahantu haremereye nari mbaswe n'idini twarabaswe duhora dusenga ukuntu turikira imana tukayitura amaturo
bende tukaitanga ibitambo kugira ngo igure kidukorera uruto umubyeyi yakwanga n'umubyeyi wanga umwana we ahatamugirira impu ubwo rero bose ubu ngubu twumva twarabose aho tugeze ubu ngubu twumva ari Imana ifatika Imana itifuza Imana itagira Imana iguha ikintu cyiza ku mpamvu z'uko ari Imana ikunda abayo itagendeye ku marangamutima y'umuntu umva tubihabwa kubw'uko tubikwiriye tutabikoreye umva tubihabwa kubw'uko ari twe byagenewe ari nacyo twaremewe iyo soko rero tukaba twarabikiye kuri uwo mugabo rwose Imana imuha umugisha cyane murakoze cyane kuko amadini twabagaho ngo dusengerwa ubwo tutabonye udusengera ngo dufite ibyago byinshi ibyaha bisize niyo tukumva ntituburanye ijuru turiharanira ubwo kuko tutatanze neza ntitwaribonye ibintu byinshi gusa sinavuga ibintu byinshi cyane ariko Imana ibaho umugisha cyane cyane rwose umurongo mukomeze natwe turabakurikiye Imana ibaho umugisha yakoze uyu muvandimwe ati twari twara paniranye ariko ibyo rwose reka umuntu ajya nabisubiramo yongera bivuge buke bwira bivuga abantu nibiyambure icyaha bemejwe icyaha kugira ngo kibeho kibe cyagira uburemere nuko ari icyaha kiba gifite amateka gifite n'ubushinjacyaha cyaragenzuwe hari ubugenzacyaha ntabwo ushobora kugira ubushinjacyaha hatabaye ubugenzacyaha ibu bushinjacyaha tuvukiramo ubugenzacyaha bwabo n'ubuye ha iki cyaha twemezwa urumva kukikwemeza ni kimwe ariko nawe ubwawe kucyemera ni ikindi ni ukuvuga ngo nawe hari uruhare ufite mu bibazo ufite kwemera ko bakwemeza ibintu bidahari bitagaragazwa ego hari aha hari idini nzi abantu bicaraga bagatekereza na ni igice kimwe cy'abatampera cyari ahantu twigasange abantu baricaraga bakaganira bagatanga ubuhamya umuntu akavuga ibyaha bye none aho ugize ibyaha byinshi akaba ari we ububaye intwari hari umugabo wari ufite ngo ibyaha ari bari 301 bakanabibara undi amutsinda yagize 303 hano ubutwari abo ngabo batangaga ubwo buhamya bakagira ibyaha byinshi cyane harimo ni kugeza ku cyaha cy'uko umuntu aba ati nanyariye mama ku bibero ankikiye n'uruhinja yamanye naramuneriye ibyaha bakabitondekanya urumva no kugira tugeze ku rwego rw'uko kugira ibyaha byinshi no guhinduka umunyabyaha cyane ari bwo iturufu yo gutunguka imbere y'Imana igaragaye neza ariko urumva ihungabana umwana kunyara ku bibero bya nyina nabyo akabishyira mu byaha yakoze kugira ngo utonde rw'ibyaha ryongere ako mwabantu mwabanyarwanda mwe rwose koko mwagerageje mugahesha niyo mana yanya gaciro kwitabaremye icyo itabaremye mutekereza mu byo umuntu agezaho atakaza ubushobozi bw'imyumvire kuri icyo gipimo reka twakire telefone za nyuma dushake uko dukotira inyigisho Iyo ni mugabo tuvugana yego umusaza witwa Mwiri na bobe nani yego atuye Gashanda muri Kibungo yego abanyakibungo rwose turabasuhuje ikiganiro cyawe nanagikurikiye cyane ndacyumva ariko ngira ngo usobanuze igitabo wandika gikusanyirijemo ibiganiro byose kizagurwa ngahe zagurwa make cyane ni intego yanjye nuko abakene bakibona nuko urazakoze cyane nagira ngo usobanure ibya Maria Maria nabisomye mu gitabo cyitwa Bibiliya ntagatifu Maria yabayeho abandi bose ariko arahambwa nk'abandi noneho bagiye kumwuzika
bakamutera imibavu basanga murambo nta uri mumva bakurizaho kuri uko yajanywe mu ijuru n'umwana we yaragiye yaragitubwira ibya Mariya reka dusome ubutumwa dusigaje iminota mike cyane mu mbabarire dusigaje iminota itari itagera no ku 10 muraho ndi Donati nabona ati muraho ndi Donati nanone munsuhurize abo ba message yacitse ati ndagushyigikiye kabisa ahubwo bambwirire ko bagomba kuba ngo bameze abari mu madini ngo bameze nk'inuma zaheze mu kigega kandi zifite amababa ati nitwa ngamije ndi Gikondo ngiye kumara umwaka mbakurikira ariko mugabo ndagushimira wa kuyeho urujijo urakoze cyane gushima message zirimo guhera telefone mfite itari yo nsanganywe message ziracika ukuntu ariko kanongere ndebe hano iwacu ku ntango Nkunda Imana Froati iyo ufite ubumenyi buke kwimenya bituma ufungiranwa cyangwa ukifungirana muri gereza y'ukwemera no kwizera bizira kumenya iyo ni impanuro ikomeye cyane turi kuri 4:55 urumva ko dusigaranye iminota 5 iyo minota 5 ndayakiramo telefone imwe noneho abatumirwa tubaho ubutumwa busezera tuzongera dushyireho iki undi mwanya w'ikiganiro w'ubuhamya bwabo reka twakire iyi ngiyi halo muraho neza muherereye he muri Rwanda turakumva mwanya kandagije Imana Fideli yego Fideli nari mu karere ka Gisaga yego halo turakumva Fideli ibiganiro byanyu ni byiza biratwubaka yego murakoze ni umusore w'imyaka 25 ariko ibiganiro byawe rwose bategereje kutugezaho ni ibiganiro biratwubaka nkatwe abasore ntabwo twari bwasobanukirwe ariko ubungubu tumaze gusobanukirwa ni ukuri komereza aho ngaho rwose ibiganiro byawe ni byiza biratwubaka nanjye ndabashima kubibonera umwete koze Fideli Gisagara abanyagisagara muraho turabaramukije turabasuhuje dutegereje indi telefone imwe w'inkwakuzi nagire vuba mu gihe abatumirwa bacu bitegura gusezera no gutanga ubutumwa bwabo buheruka muri iki cyiciro cy'ikiganiro boni binjiye batefe malo halo ni buri ndabugarutse yego muri ndaha igitabo icyo gitabo cyitwa gucengeza ivanziri n'umuco nyarwanda niko cyitwa gucengeza ivanziri mu muco nyarwanda iyo ugwaje ushaka yakibona noneho ibyo ngibyo navuze byanditse mu mateka ya Kiliziya ibitabo bipfa gusohoka ntago abakirisitu babizi icyo bazi ni bibiri ababeshejwe n'ijambo ry'Imana rwose rero rero rwose murakoze ubwo wagishaka rirangije rwose yashaka icyo cyitwa gutengeza ivanziri n'umuco nyarwanda ibyo ni ishyano ubwo ari iryo ni ishyano rwose iyo ni ishyano rikomeye tuba tugira ngo abantu bavuga birimo barabifite imbere muri kirize y'abarinda byo ariko ntago babibereka ntago babibereka yuko babamenye nibyo rwose nibyo arakoze muri nda ngaho nyumvira munyumvire dusoza tukora comments ziheruka urumva niba umuco ugeza ucengezwamo ivanjiri ubwo ubunyarwanda buracyahari
urumva intego atari ukwica ubunyarwanda hakabaho ubukirisitu mu muco nyarwanda. Ibyo ntago tuzabyemera, ntago dukeneye ubwandu tukatugume uko turihagije. Umuco wacu urihagije, nta mpamvu yo kwandura twanduzwa n'imico y'abandi. Ntago umuco wacu kenye ku gipimo cy'uko dukeneye ko badutinze. Oya, ibyo ntabwo ari byo. Ibyo cyo ni ishyano, ibintu nk'ibyo ariko kukibibaho. Nuko mu isegonda rimwe tanga ubutumwa busezere tugende. Nanjye nshoje avuga ngo icyo bita muri medicine anesthesia ni ikinya. Igihe cyose abantu batazicara bavuge ngo nakire mire mfate ibije byose Imana yaduhaye ubwenge bwo gutegereza no gushishoza, barebe kugira ngo batarimbuka ahubwo ari bo kurusha uko bajya barimbura abandi. Ndabashimiye cyane. Urakoze cyane. Subiramo nimero yawe wihuse. Nimero 82 73 23 69. Murakoze cyane. Tubasezeye twese, tubifuriza ikiruhuko cyiza cya weekend, kandi mukomeze mugubwe neza, munezerwe, mwaguke, munororoke nk'abanyarwanda. Murakoze cyane.